gumana n'ijambo igitabo cya 17. Umurimo w'umwuka w'Imana. Muri Yohana mutagatifu igice cya mbere haravuga ngo mbere na mbere hariho jambo. Jambo yahoranye n'Imana kandi jambo yari Imana. Haravuga ngo uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere ibintu byose ni we wabiremye ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Muri we harimo ubugingo kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Uko niko muri we harimo ubugingo. Ubugingo bwari buhishe muri we kandi ubwo bugingo ubwo bwagaragaye ubugingo bw'iteka. Uko niko yashobora kuvuga ati ngo uwumva ijambo rye afite ubugingo bw'iteka. Yohana 5:24. Uwumva ijambo ryanje afite ubugingo bw'iteka, kuko ntabwo ari amagambo y'abantu ahubwo ni amagambo y'Imana avuzwe n'umuntu aciye mu minwa ya kimuntu, amagambo ashizwe mu mutima no mu kanwa k'umuhanuzi w'iyo dispensation Yesu w'i Nazareti. Asohoza atyo ijambo rya Mose yari yarabwiwe n'Imana ati Mwami Imana izabahagurukiriza umuhanuzi umeze nkanjye, kandi nzashyira ijambo ryanjye mu kanwa ke, azababwira ibyo nzamategeka byose, kandi umuntu wese utazumva ijambo wazavuga mu izina ryanjye nzabimuryoza, nzamurandura mu bantu. Nuko rero uwo ni wo bagomba kumva, uwo muhanuzi ufite ijambo ry'ubugingo bw'iteka rishyizwe mu kanwa ke ngo arivuge. Gutegeka kwa 2:18-19. Uwo wenyine gusa nyuma y'urupfu rwa Yohana Umubatiza niwe wari wemerewe afite ububasha bw'ijambo ry'ubugingo bw'iteka, kandi niwe mugabo wenyine gusa wo Imana yari yarateganyije ko abaheburayo bagomba kumva muri icyo gihe. Nuko hanyuma turabona ku musozi wo guhindurirwaho igihe yahindurirwa imbere ya Yakobo na Yohana na Petro, mu maso he haka ngizuba, imyenda yirabagirana nk'umucyo. Hagaragara Mose na Eliya bavugana nawe, nuko igicu kirabakingiriza. Nuko n'icya gihe Petero yavuze ngo ubwo turaha dukora ingando eshatu, imwe ya Mose indi ya Eliya n'indi ya Yesu, igicu kiramutwikira. Nuko ijwi ryumvikanira muri icyo gicu rivuga riti uyu niwe mwana wanjye nkunda, mumwumvire. Matayo 17:5. Kuko muri we nimo hari ijambo ry'ubugingo bw'iteka, kandi muri we harimo umwuka w'Imana ukora umurimo ujyanye n'icyo gihe bitabaye ku mbaraga z'ingabo cyangwa se imbaraga zindi. Kandi igihe Yesu yari kumwe n'abigishwa be agiye kugambanirwa, aravuga ngo mushatse nahamagara nkabwira Data kohereza regioni ebyiri z'abamarayika, kandi yabikora bakarwanirira. Ariko ibyanditswe bigomba gusohora. Byari gusohora bite? Ngiye akora ityo atyo. Matayo 26:5-4. Abamarayika regioni ebyiri, kandi ibyanditswe bivuga gusa ngo umumarayika umwe yishe abantu ibihumbi n'ibihumbi. None se abamarayika ibihumbi 12 kuba kabiri? Rero yarazi uwo yari we, yarazi ko afite amagambo y'ubugingo bw'iteka, yarazi gahunda y'Imana ijyanye n'uwo mwanya. Rero iyo niyo mpamvu yakatazaga imbere afite umutekano, yakomezaga imbere abwiriza ijambo ryo, kuko we yarazi icyo
arimo akora ko atari umurimo wa kimuntu ahubwo ni igikorwa gikomoka mu ijuru umurimo w'umwuka w'Imana noneho mu gihe cyacu twe turi mu gihe cyo kuza kwa kabiri k'umwami nk'intare mu muryango wa Yuda nk'umwami w'abami n'umutware utwara abatware kugira ngo asohoze umurimo wo kwisubiza abo yacunguje amaraso y'agaciro bose tuzi ko ntabwo ari umurimo wa kimuntu ahubwo ntabwo ari umurimo waha ku isi n'umurimo wo mu ijuru n'umurimo w'umwuka w'Imana uri mukorwa ukorerwa ku isi muri iki gihe cy'iherezo iyo mpamvu rero hahirwa usoma n'umva amagambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo byahishuwe rimwe kuri gatatu kuki kuko aba arimo yumva ijambo ry'ubugingo bw'iteka bw'igihe cy'iherezo ijambo ubutumwa bw'impanda ya nyuma bw'ijwi rikomeye ry'impanda kubw'ubugingo bw'iteka kubwo guhindurwa kwacu no gusubizwa kwacu mu bugingo bw'iteka iri ni ijambo ry'ubugingo bw'iteka ubutumwa bw'impanda ya nyuma ubutumwa bw'ijwi rikomeye ry'impanda ubutumwa bwiza bw'ubwami ubutumwa bw'igisekuru kibere komeza imfuruka ubutumwa bwa ahera ahera cyane h'urusengero rwo mu mwuka rw'umwami Yesu Kristo ubu ni ubutumwa bw'umwuka w'Imana burimo bugaragazwa kandi burimo burumvwa n'intore zose muri iki gihe cy'iherezo kugira ngo dusubizwe mu bugingo bw'iteka noneho umurimo w'umwuka w'Imana wahereye hari iburasirazuba ariko yaravuze ati nk'uko umurabyura biriziburasirazuba ukumvikanira aho ni kuza kwa mbere k'umwami ukigaragariza iburengerazuba iburengerazuba uko niko bizamera ukuza k'umwana w'umuntu Matayo 24:27 iburengerazuba ni mu gihugu cya Amerika iburasirazuba ni mu gihugu cya Israeli aricyo kiri mu burasirazuba bwo hagati aho niho hasohoreye ukuza kwa mbere k'umwami noneho kuza kwa kabiri k'umwami kwagenewe iburengerazuba mu gihugu cya Amerika cyane cyane muri Amerika Latine ariho twe dufitemo uruhare twe ntitwagize uruhare mu bihe birindwi by'itorero by'abanyamahanga kuko Imana yari yarahabikiye umurimo wa nyuma umurimo wa hera hera cyane ho mu rusengero rwo mu mwuka rw'umwami Yesu Kristo aho niho we azaba arimo yigaragariza binyuze muri marayika we mesaje wo mu gisekuru cya hera hera cyane wo mu gisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka ahamagara kusanyiriza muri Amerika Latine intore zose abo bose banditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama uko niko rero turimo dukorera mu gihe cy'ubwiza gikomeye cyane kuko turimo twirebera n'amaso yacu bwacu umurimo w'umwuka w'Imana uri mukorerwa muri Amerika Latine aho niho igisekuru kibere komeza imfuruka cyabereye igisekuru cyaherahera cyane urusengero rwo mu mwuka rw'umwami Yesu Kristo igisekuru cy'ubutumwa bukomeye bw'impanda cyangwa se impanda y'iherezo uko niko rero igisekuru cyacu cyabereye muri Amerika Latine Amerika Latine ifite iryo hirwe ry'ubwiza ifite uwo mugisha uhebuje cyane kandi turabona ko ubutumwa bw'igisekuru cyacu porusantaje nyinshi abenshi mu babugize 99% kugira ngo dusige akanya gato tugasigire abantu bo mu bindi bihugu 90% cyangwa se 90% y'abantu bakiriye ubutumwa
n'abanyamerika latine ubariyemo ndetse nabo mu birwa bya Karayibwe kuki kuko na bwa butumwa bwa Luteri ubwabo ababwemeye barabadage kuko Luteri yari umudage kandi aho niho habereye igisekuru cya Luteri nuko rero ahabera dispensation cyangwa se aho dispensation itangirira aho habariho abantu bazagira icyo gisekuru cyangwa se bazatangira iyo dispensation nshyashya nuko rero dufite ihirwe rikomeye cyane kuruta igihugu icyo cyose umugisha gifite dufite ihirwe riruta ihirwe kontina umugabano wose wagira dufite amahirwe yo kuba dufite igisekuru kibere ikomeze ivuruka igisekuru cyaherahera cyane ho rusengero rw'umwuka rw'umwami harimo higaragariza aho hantu muri Amerika Latine iyo niyo mpamvu ndetse no mu bindi bihugu bitari byo muri Amerika Latine nibakira ubutumwa abo bantu bandi ku rugero muri Amerika y'Amajyaruguru cyangwa se no mu bindi bihugu tuhasanga abantu baraho turababaza mwe mukomoka he baravuga bati dukomoka mu bihugu runaka byo muri Amerika Latine nabo ni abanyamerika Latine buri gisekuru kibera ahantu runaka ku isi umwuka w'Imana uzenguruka ku isi yose uhereye iburasirazuba ukagira iburengerazuba iburengerazuba niho hantu ahera cyane h'urusengero rufatika n'urusengero rw'umwuka rw'umwami Yesu Kristo urusengero rufatika rusanzwe ahera harwo hari haherereye iburengerazuba noneho urusengero rw'umwuka rumwe rwubakwa muri urusengero hagenewe iburengerazuba muri Amerika Latine dufite ihirwe nk'amabuye mazima twese twatoranyijwe isi itararemwa kugira ngo twubake dufate umwanya muri urwo rusengero rw'umwuka mu mwanya w'ingirakamaro cyane ahera cyane n'amabuye mazima y'amanyamerika Latine aribo buri wese muri twebwe abariho muri iki gihe ubwo turimo twibonera tubabwaho n'umurimo w'Imana umurimo w'umwuka w'Imana uri mukorwa muri iki gihe cy'iherezo twarimo tubona twumva umwuka umurimo w'umwuka w'Imana mu bihe birindwi byose by'abanyamahanga none uyu munsi wa none turimo twiribonera n'amaso yacu ubwacu umurimo w'umwuka w'Imana muri Amerika Latine kuko niho hahawe umugisha wo kuba umugabane ahantu aho Imana yashyize amabuye mazima izo ntore kugira ngo bubake bagire uwo mwanya w'urusengero rwo mu mwuka ibyo amaso yacu arimo yibonera hagati mu bantu bakuze mu rubyiruko mu bana ntabwo ari ikindi kirimo kigaragara n'umurimo w'umwuka w'Imana urimo ukorwa kubw'umugisha wa buri mwana wese w'Imana umurimo w'umwuka w'Imana ntabwo ari umurimo ari igikorwa cy'umuntu ntabwo ari igikorwa cyakwisi ntabwo ari igikorwa gishingiye ku bwenge ahubwo ni umurimo w'Imana yasezeranije gukora ni umurimo w'umwuka w'Imana ntabwo ari kubw'imbaraga ntabwo ari kubw'ingabo ahubwo ni kubw'umwuka w'Imana wigaragaza muri Amerika Latine kandi urimo usohoza
uyu murimo w'ubwiza cyane mu rusengero rwo mu mwuka. Umurimo w'umwuka w'Imana. Ndamutsenge mbajije buri mwese muri mwe ndi ni bangahe muri mwe biboneye umurimo w'Imana mu gisekuru cya mbere? Mwamusubiza muti ntabwo icyo genge nabayeho, mbibona gusa mu mateka. Ni bande babonye umurimo mu gisekuru cya kabiri w'umwuka w'Imana muri mesaje wa kabiri? Nta n'umwe. Na mesaje wa gatatu umwuka w'Imana biciye muri mesaje wa gatatu mu gisekuru cya gatatu, ndetse nta wabibonye. Mu gisekuru cya kane nta wabibonye. Mu gisekuru cya kane nta wabibonye. Mu gisekuru cya gatandatu nta wabibonye. Mu gisekuru cya karindwi bake cyane. Noneho mbabajije, ni bangahe muri mwe biboneye mesaje wa karindwi ubwe ku giti cye ahibereye nk'umuntu? Ni bangahe bamubonye? Ni bake cyane bo muri mwe bamubonye, ni hafi umwe cyangwa babiri cyangwa batatu. Ariko njye naramwiboneye, ariko ni abantu bake cyane abagize igisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka bamubonye. Ariko icyo nta kibazo namba giteje kuri twe, kuko ibyo abagombaga kumubona barabo mu gisekuru cya karindwi, nubwo yabanye nabo bo bari bahumye mu buryo bw'umwuka, ntibashoboye kumubona nka Eliya wasezeranijwe kugira ngo ategurire inzira y'umwami, kugira ngo ategurire abantu babe biteguye cyane. Nuko noneho bo batakaje uwo mugisha kuba bari bafite mesaje wa karindwi muri Amerika y'Amajyaruguru, batakaje inyungu zo gutegurirwa ukuza kwa kabiri k'umwami. Ndetse ni bake muri Amerika y'Amajyaruguru bashoboye kumutahura ko ari mesaje wa karindwi w'igisekuru cya karindwi, ndetse nka Eliya mu kugaragaza kwe kwa kane. Abagiye kumubona yari amaze gusohoka mu gisekuru cya karindwi, nuko aguma hanze y'igisekuru cya karindwi muri icyo gihembwe. Yari amaze kujya hanze yacyo, noneho ntiyarakiri uwo mu gisekuru cya karindwi, nta n'ubwo anabarirwa mu gisekuru cya munani igisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka. Iyo niyo mpamvu ijwi rihamagara rivuga ati zamuka uze hano, ibyahishuwe kane rimwe ati wimanuka zamuka, kuko uwamanuka yajyahe mu gisekuru cya karindwi. Akomeje kumanuka akajya mu cya gatandatu, yakomeza kumanuka akajya mu cya gatanu, igisekuru cya gatanu. Akabaho mu mateka, ntabeho mu birimo bibaho muri ako ka mwanya. Buri muntu wese agomba kuzamuka akajya mu gihe kiriho muri preza, mu gisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka. Niba ashaka kwakira imigisha y'Imana yagenewe icyo gihe, kandi niba ashaka kwibonera umwuka w'Imana, arimo asohoza umurimo wagenewe iki gihe cy'iherezo. Noneho ndababaza mwebwe, mutigeze mubona umwuka wera, umwuka w'Imana arimo akora umurimo mu bihembwe birindwi, mu bisekuru birindwi by'abanyamahanga? Gusa ni mu mateka niho tumenya ibyo bihembwe birindwi. Nababaza njye nti, none se ni bangahe muri mwe babonye umwuka w'Imana muri iki gihe cy'iherezo, mu gisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka, mu gisekuru cyaherahera cyane kirimo kigaragariza muri Amerika Latina? Twebwe twese turimo turibonera umurimo, kandi tukanahabwa inyungu zabyo zose, arizo nyungu zidakama zitarangira. Izo ni inyungu, ariko gukusanywa kwacu kurimo kubaho, kandi turimo turanagira uruhare rwo gukora aherahera cyane h'urusengero rwo mu mwuka, aho twashyizwe nk'amabuye mazima, tukibonera agatabo kabumbuwe mu ijuru tukakakira
biciye mu butumwa bwo mu gisekuru cyubere komeza ivuruka ndetse tukaba turimo dutegereza mu buryo bw'ukuri dutegereje no kwizera gutunganye dutegereje uguhindurwa kwacu kuko dufite uko kwizera kwizamurwa dufite uko kwizera ko guhindurwa ariko twahawe no guhinda kurindwi kw'inkuba kugaragara mu byahishuwe Yohana mu gisekuru cyubere komeza imfuruka kuko guhinda kurindwi kw'inkuba kubyahishuwe Yohana n'umwuka w'Imana ari maduha ibyo nijwi ry'umwami biciye muri marayika we mesaje mu gisekuru cyubere komeza imfuruka aduha ubutumwa bw'igisekuru cyubere komeza imfuruka ubutumwa bwiza bw'ubwami kuba na bimana bose abo mu bisekuru byatambutse bose bifuje kubona ibyo amaso yacu arimo abona bifuje kumva ibyo amatwi yacu arimo yumva ariko twe nitwe babaye abanyamahirwe cyane turi abanyamahirwe cyane kuko turimo twumva ibyo abandi bifuje kumva nibyo bifuje kureba tukaba turimo tubireba ibirimo bibonwa mu gisekuru cyubere komeza imfuruka muri Amerika Latine aharimo habera igisekuru cyubere komeza imfuruka igisekuru cyaherahera cyane urusengero rwo mu mwuka rw'umwami Yesu Kristo umurimo udakorwa n'ingabo nyinshi nta n'imbaraga nyinshi ahubwo umurimo w'umwuka w'Imana umwuka w'umwami Yesu Kristo wigaragaza muri iki gihe cy'iherezo umurimo w'umwuka w'Imana umwanya w'itorero ry'umwami Yesu Kristo kwiherezo gikinyejana noneho turabona umusozi wa Siyoni ushushanya itorero ry'umwami Yesu Kristo mu ngereza zo mu mwuka turabona ko isezerano ryo kuza kwa kabiri kwa Kristo ryagenewe umubiri w'ibanga w'umwami Yesu Kristo ari ryo torero ry'umwami Yesu Kristo kwiherezo ry'igihe iri ni isezerano agomba gusohoza agomba kurihindura ukuri marayika w'isezerano Yesu Kristo mu mubiri we wa Teofania Yesu Kristo muri ya nkingi y'umuriro marayika w'isezerano mu byahishuwe igice cya cumi manutse ku isi kugira ngo azana imigisha myinshi y'Imana nuko bityo asohoza amasezerano ye yo kuza kwe atari nk'umwana w'intama ahubwo nk'intare yo mu muryango wa Yuda umwami w'abami n'umutware utwara abatware mu murimo wo kwisubiza ibye umwana wa Dawidi aje afite igitabo kimuhesha uburenganzira kuri byose ari kibumbutse cyabumburiwe mu ijuru akizanye ku isi kugira ngo icyo gitabo gihesha uburenganzira gisubizwe mu maboko y'itorero rye ku iherezo ry'ibihe kizaba kiri mu gisekuru cyaherahera cyane ho mu rusengero rwe rwo mu mwuka ari cyo gisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka iki ni cyo gisekuru cyaherahera cyane aho igitabo gihesha uburenganzira kuri byose niho gishyirwa nk'uko Imana yategetse Mose gushyira bya bisate byanditseho amategeko by'amabuye akabishyira aherahera cyane ho mu rusengero cyangwa se muri ya ngando yubatswe na Mose ibyo bisate by'amabuye byanditsweho amategeko abishyiremo na ya nkoni ya Aroni ndetse na manu
bishyirwe muri rwa rwa bya rw'izahabu bishyirwe mu isanduku y'isezerano kandi iryo sanduku y'isezerano ryashyizwe ahera hera cyane h'urusengero rwubatswe na Mose. None nimwitegereza ikintu kimwe mbere mbere yo kubaho mbere yuko ingando yubakwa turabona ko habanje isanduku y'isezerano mbere yuko Salomo yubaka ihekaru isanduku y'isezerano ryari rihari mbere kandi turabona ko ahera hera cyane ni umwanya w'ingenzi ukomeye cyane muri ya ngando yubatswe na Mose n'urusengero rwubatswe na Salomo ndetse n'urusengero rurimo rwubakwa n'umwami Yesu Kristo, urusengero umubiri w'ibanga w'abizera itorero rye. Iyo niyo mpamvu mu rusengero rwo mu mwuka rwa Kristo niho ashira igitabo gihesha uburenganzira bwacu bwa byose, igitabo cy'ibimenyetso birindwi, kandi akiyashyira ku iherezo ry'ibihe mu mwanya wahera hahera cyane ho mu rusengero rwe rwo mu mwuka. Dushobora kwibonera kandi ko byose ibyategetswe n'Imana abibwira Mose kugira ngo yubake ingando ndetse n'ibyubatswe na Salomo, iyo ngando zo ngando zishushanya ni ishusho n'ingero z'urusengero rw'umwuka rurimo rukorwa na Kristo rugizwe n'ibiremwa abantu. Iyo niyo mpamvu muri urwo rusengero ibirimwo bigereranywa n'intore z'Imana kandi bishushanywa n'abamesaje b'umwami Yesu Kristo, abo mu gihe cy'ubuntu aribo bagenewe mu mwanya wahera h'urusengero rwe rw'umwuka, ndetse ibirimo bishushanya mesaje wahera hera cyane ho mu rusengero rw'umwuka, mesaje w'igisekuru cibuye rikomeza imfuruka aho Kristo ashira ijambo rye, kandi aho Kristo asohoreza ijambo rye mu gisekuru cyahera hera cyane h'urusengero rwe rw'umwuka, kandi aho Kristo asohoreza ukwigaragaza kwe kwa nyuma, aho Kristo yabaye hose marayika w'isezerano umwuka wera mu mubiri we w'abizera buri gihe yabaga yitwikiriye umubiri wa kimuntu kandi akihishura biciye mu mibiri y'abantu biciye muri ba marayika be ba mesaje ba buri gisekuru, kandi uku nako bimeze no mu gisekuru cy'ubere ikomeza imfuruka. Ibyo byose abikorera mu mubiri w'ibanga ari ryo itorero rye. Niyo mpamvu itorero rye biciye mu bisekuru byose byagombaga gufata umwanya wabyo utunganye nyawo muri buri gisekuru. Itorero ry'umwami Yesu Kristo ntirigomba kuguma mu gisekuru cyashize, ahubwo rigomba gukataza imbere rikagana imbere rikagendera kuri ritme ya programme y'Imana, riva mu gisekuru rijya mu kindi gisekuru kuko Kristo mu mwuka wera yinjiraga mu gisekuru akivamo akajya mu kindi gisekuru, akajya muri mesaje akamuvamo akajya mu wundi, akajya mu bantu akabavamo akajya mu bandi, kugeza ageze ku iherezo ry'ibihe aho ahindura igisekuru akagihindura mu kindi gisekuru,
akagira impinduka agahindura igisekuru cya Laodikia cyangwa se mu gihembwe cy'icyuho aho integuza yo kuza kwa kabiri kwa Kristo aho yamutegurira inzira nuko hakabaho impinduka hakinjirwa mu gisekuru cy'ibere ikomeza imfuruka ariwe wateguye abantu bategura inzira kugira ngo binjire mu gisekuru gishya kugira ngo bibonere ugusohozwa kw'amasezerano ya Kristo yagenewe kwiherezo ry'ibihe kandi no kugira ngo abantu babone Kristo yitwikiriye yihishe yihishura yihishurira mu gisekuru kibere gikomeza imfuruka kandi aduha ubutumwa bw'igisekuru kibere gikomeza imfuruka aribwo butumwa ubutumwa bwiza bw'ubwami ubutumwa bugereranywa n'ijwi rikomeye ry'impanda cyangwa se ijwi impanda ikomeye hakabaho impinduka z'igisekuru muri zo mpinduka hazamo n'impinduka za dispensation z'igihe kinini nkakurya mu kibuga cyo hanze no mu mwanya w'ahera nahera ahera cyane aho hashushanywa n'ibihembwe bitandukanye bya gahunda y'Imana rero turabona ko ahera ahera cyane ahera hashushanywa na dispensation y'umuntu nawe ahera ahera cyane aho hagereranywa n'igihe cy'ubwami dispensation y'ubwami kuko Kristo ari marayika w'isezerano umwuka wera niwe ku iherezo ry'ibihe arihisha akanihishura akihishurira aho hantu hera cyane muri marayika w'imesaje uhereye aho niho Kristo marayika w'isezerano atangira ubutumwa bwe bw'ijwi rikomeye ry'impanda kugira ngo ahamagara akusanyirize hamwe intore ze zose zo mu banyamahanga mbere kugira ngo baronge kwizera kubahesha guhindurwa no kuzamurwa ndetse mu kurangiza umurimo we n'abanyamahanga izo ntore zose azahamagara n'intore zo hagati mu ishyanga ry'abaheburayo akoresheje ijwi rikomeye ry'impanda ikomeye azabakusanyiriza hamwe abashireho kashe y'Imana nzima abashireho umwuka wera icyo ni cyo kimenyetso cy'Imana nzima mu ruhanga rwabo kandi uko niko azaba banditseho izina rya se n'izina ry'umwana w'intama izina rya Kristo mu ruhanga rwabo bose ni ukuvuga ngo bazahabwa guhishurirwa kwa Kristo kwa marayika w'isezerano n'izina rye rishya nk'intare y'umuryango wa Yuda nk'umwami w'abami n'umutware utwara abatware mu kuza kwe nuko bityo intore itorero ry'umwami Yesu Kristo ku iherezo ry'ibihe rizaba rifashe umwanya waryo nyawo utunganye umwanya w'igisekuru kibuye rikomeza imfuruka kuba hanze y'uwo mwanya mu mubiri w'ibanga wa Kristo ku iherezo ry'ibihe uba uri kure y'inzira ku ruhande rw'inzira kandi uba wakerewe ku ntambwe yawe mu ntambwe y'ingenzi intambwe yo kuzamuka mu gisekuru kibuye rikomeza imfuruka aho isezerano rya Kristo ry'ibyahishuwe igice cya kane umurongo wa mbere niho risohorera ku bana b'Imana bazamuka mu gisekuru kibuye rikomeza imfuruka Yesu yaravuze ati
byahishuwe kane rimwe umurongo wa mbere avuga iryo jwi ijwi ry'impanda avugana na Yohana aramubwira zamuka aha nuko kwereke ibintu bigomba kubaho hanyuma yabiriya bindi niwusezeranye ko azerekana ibintu bizabaho mu gisekuru gishya muri dispensation nshya hanyuma y'ibintu byamaze kuba kera mu bisekuru byatambutse muri dispensation y'ubuntu no mu bihe birindwi by'itorero ry'abanyamahanga ibyo byagenewe mu mwanya waheraho mu rusengero rwo mu mwuka noneho asezeranije ko azerekana ibintu bizabaho mu mwanya hahera cyane mu rusengero rwo mu mwuka kandi uhereyeho niwe wereka abana be ibintu bigomba kubaho mwitegereze noneho umwe uko asoza aya masezerano mu buryo bworoheje cyane muri iki gihe ku bana b'Imana bose yaravuze ati zamukuze hano noneho ndakwereka ibintu uko bizagenda bikurikirana hanyuma yabiriya bindi noneho reka turebe uko yerekana ibyo bintu kuko aho muri iyo gahunda ntiyayivamo nubwo uwashaka kuva muri iyo gahunda we ntabishobora kuko afatiye ku ijambo rye uko yavuze uko niko azabikora Yesu yaravuze ngo ku ijambo rye yaravuze ngo ijuru n'isi bizavaho ariko ijambo rye nta na rimwe rizaburizwamo Matayo 24:35 nubwo yabishakaga ariko uwabishaka we ntiyava muri iyo gahunda uko yabisezeranije azabikora muri ubwo buryo uko niko azabikora we ntiyabihindura kuko bitabaye bityo ntaba yarabisezeranije agomba kubikora nk'uko yabisezeranije kuko ari ubuhanuzi agomba gusohoza atabikoze atyo rero none ibyanditswe bizasohora bite none se ibyanditswe byagenewe igihe cy'iherezo byasohora bite rero uburyo bwo gusohoza isezerano rye ngo zamukuze hano ndakwereka ibintu uko bizagenda bikurikirana hanyuma y'ibiriye uburyo bwo kubisohoza biri mu byahishuwe 22:16 ahavuga ati njyewe Yesu ntumye marayika wanjye kubaha mu buhamya bw'ibintu byose mu matorero yose aha ubu ni bwo buryo bwo gusohoza isezerano rye ku iherezo ry'ibihe ku itorero rye ku mubiri we w'ibanga w'abizera iyo niyo mpamvu abwira itorero rye zamuka uze hano zamuka mu gisekuru cy'ibihe bikomeza imfuruka zamuka hejuru cyane h'ibihe birindwi by'itorero ry'abanyamahanga nuko nkwereke azatwereka ibintu bitigeze byerekanwa ikindi gihe bitahishuwe mu bihe birindwi by'itorero ry'abanyamahanga keretse gusa mu buryo gusa bwa gihanuzi niko byatanzwe ni nako byavuzwe ariko ntabwo byahishuwe ku bijyanye n'ubusobanuro bw'ubwo buhanuzi kandi no gusohozwa kwabwo noneho arasezeranije ngo azabyerekana azabihishura azatanga ubumenyi bw'ibyo bintu uko bizakurikirana iyo niyo mpamvu rero atumye marayika we mesaje atanga ubuhamya bw'ibyo bintu byahishuwe 22:16 ndetse n'ibyahishuwe 22:6 haravuga arambwira ati amagambo ntayo kwizerwa kandi n'ay'ukuri ni ukuvuga ngo nta kinyoma kiri muri aya magambo n'ay'ukuri kandi n'ayo kwizerwa nuko rero imana izasohoza mu buryo bukiranutse ibyo yasezeranije kandi umwami imana itegeka imyuka y'abahanuzi yatumye
marayika wayo kugira ngo yereka abagaragu be ibyo bintu bigomba kubaho vuba. Itorero rye rihabwa ubumenyi rite umubiri we w'abizera wibanga ibintu bigomba kubaho vuba biciye muri marayika we mesaje yohereza kugira ngo abikore Kristo biciye muri we aba ari umukuru wo murimo wo guhishura guhishurira itorero rye ibintu uko bigomba kubaho uwo ni umwuka wera umufasha muri marayika w'umwami Yesu Kristo. Niyo mpamvu uyu marayika w'ibizahishuwe igice cya karindwi ni wuje azamuka aho izuba rirasira kandi afite ikimenyetso cy'Imana nzima, afite umwuka wera, inkingi y'umuriro, marayika w'isezerano. Uyu ni marayika uje afite umwuka wera, aje afite marayika w'isezerano. Nde marayika uzamuka aho izuba rirasira, marayika w'umwami Yesu Kristo ni uje ku iherezo ry'ibihe, afite kashe y'Imana nzima, afite marayika w'isezerano, afite marayika wa Yehova, afite umwuka wera, afite Kristo mu mwuka ku iherezo ry'ibihe kugira ngo atange ubuhamya bw'ibintu byose uko bigomba gukurikirana, kandi ibyo byose abisohoreza mu rusengero rwe mu mubiri we w'ibanga w'abizera ari ryo torero rye, kandi kugira ngo ubashe kubona marayika w'isezerano Yesu Kristo aje muri iyo nkingi y'umuriro umwuka wera hamwe na marayika w'imesaje kugira ngo atange ubuhamya bw'ibintu byose ndetse amenyeshe abana be ibintu byose uko bigomba kubaho. Ni ngombwa kuzamuka mu gisekuru kibera ikomeza imfuruka mu rusengero, bisobanura kwinjira hera hahera cyane h'urusengero rwo mu mwuka rw'umwami Yesu Kristo, kandi aho ugafata umwanya wawe wabugenewe ku iherezo ry'ibihe. Itorero ry'umwami Yesu Kristo mu mwanya wahera hahera cyane urusengero rw'umwuka rwa Kristo ku iherezo ry'ibihe rizaba ririmo rifata umwanya waryo nyawo utunganye, kuko indi myanya yose y'ibihe birindwi by'itorero ry'abanyamahanga kera bafashe imyanya yabo bamarayika mesaje hamwe n'amatsinda yo Imana yabahaye buri umwe muri abo bamesaje kugira ngo basohoze igisekuru cyagenewe buri gisekuru bo bafashe imyanya yabo itunganye bamesaje n'itsinda rya buri gisekuru no mu cyuho kiri hagati y'igisekuru cya karindwi no gisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka marayika mesaje wa karindwi hanyuma amaze kwirukanwa n'igisekuru cya karindwi cy'abanyamahanga yafashe umwanya hagati mu cyuho kiri hagati y'igisekuru cya karindwi n'igisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka kandi aho niho yari ari afashe umwanya mwiza aho niho yarimo ategurira inzira umwami ategura igisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka kugira ngo hinjirwe mu mwanya wahera hahera cyane h'urusengero rw'umwuka rw'umwami Yesu Kristo. Noneho kuba hanze y'igisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka uba uri hanze yo mu mwanya wahera hahera cyane h'urusengero rw'umwuka rw'umwami Yesu Kristo. Ni ukuba uri hirya y'inzira
uburi hanze y'ibihe y'igihe uburi hanze y'ubushake bw'Imana butunganye uko ni ukuba kure ya gahunda y'Imana ijyanye n'iherezo ry'ibihe igihe ibihe ibisekuru byarangiye hakaba habaye impinduka kuva mu gisekuru ujya mu kindi igisekuru cya Laodikiya hakishyirwa mu gisekuru kibera ikomeza imfuruka n'impinduka za dispensation n'indi dispensation kuva muri dispensation y'ubuntu ukajya muri dispensation y'ubwami abantu bose bari hanze y'igisekuru kibera ikomeza imfuruka kabone n'ubwo ari abizera ubuhanuzi bwose buvuga ku iherezo ry'ibihe abizera b'amasezerano yose yatanzwe n'Imana mu isezerano rya kera n'isezerano rishya n'amasezerano yatanzwe n'abamarayika ba mesaje abo kuko bari hanze y'igisekuru kibera ikomeza imfuruka na dispensation y'ubwami uko ni ukuba kure y'inzira kabone n'ubwo n'ubwo baba ari abagize umugeni abantu bari hanze y'igisekuru kibera ikomeza imfuruka na dispensation y'ubwami abo bari bataye inzira kandi bafite inshingano zo kuguma ku murongo umurongo w'igisekuru cyagenewe iki gihe cy'iherezo bagomba kuguma kuri ritime ku murongo bakaguma mu gisekuru na dispensation yagenewe iherezo ry'igihe mu mubiri w'ibanga w'umwami Yesu Kristo ni ngombwa ko umugeni itorero ry'umwami Yesu Kristo rimenya umwanya waryo mu bwami mu mubiri w'ibanga wa Kristo rimenye uwo mwanya kandi rifata umwanya waryo muri uyu mubiri w'ibanga wa Kristo ariko rusengero rwo mu mwuka rw'umwami Yesu Kristo kandi rimenye ko ku iherezo ry'igihe hakinguka ahera hahera cyane kugira ngo twese twinjire mu mwanya w'ahera hahera cyane h'urusengero rwo mu mwuka ahari la palabra ijambo el libro gitabo estaba sellado cyari gihambiri gifunzwe cyabumbuwe na Kristo mu ijuru kizanwa ku isi mu byashu igice cya 10 es muy importante ningira kamaro cyane kumenya no gutahura nuestra posición umwanya wacu en el reino de Dios mu bwami bw'Imana mu rusengero rwo mu mwuka rw'umwami Yesu Kristo kandi igihe umugeni itorero rizamenya neza umwanya waryo noneho izamurwa rizaza guhindurwa kuzaza n'izamurwa rizaza kuko haje kwizera guhisha guhindurwa no kuzamurwa kwizera gutangwa no guhinda kurindwi kw'inkuba sigaragara mu bizashyo gice cya 10 ryo rya Kristo yivuga kuko intare yivuga cyangwa se kuko intare yivuga nuko guhinda kuri ndwi kw'inkuba kukumvikanisha amajwi yako mu mwanya wahera Kristo yavugiye muri ba mesaje barindwi amajwi arindwi ubutumwa burindwi impandandwi aho ni mu mwanya wahera urusengero rw'umwami ariko ahera ahera cyane Kristo ngindara umuryango wa Yuda arivuga kuko intare yivuga avuga cyane kuko intare yivuga guhinda kunigwa inkuba kuko kumvikanisha amajwi yako no kuvuga ngo ubutumwa bwuzuye bwo mu mwanya wahera ahera cyane Kristo ijwi rye ryumvikana nk'intare y'umuryango wa Yuda ku bana bose b'Imana niki Kristo nk'intare ahishura intare y'umuryango wa Yuda igihe yivuga nk'uko intare yivuga guhinda kuri rwikuba kumvikanisha amajwi yako kuko
guhinda kurindwi kukuba ariko gukubiyemo ibanga rikomeye ikimenyetso cy'akarindwi izi nkuba zihishurike ijwi rya Kristo zihishurike arimo avugira mu mwanya waherahera cyane wo mu rusengero rw'umwuka ahishura ibanga rikomeye ry'ikimenyetso cy'akarindwi cyatumye mu ijuru bahwituze ngigice cy'isaha ahishura ibanga rikomeye ryo kuza kwa kabiri kwa Kristo mureka bisezerano Yesu Kristo muri teofania Yesu Kristo muri nkingi y'umuriro urusengero rwe rw'umwuka mu mwanya wahera hahera cyane urusengero rwe akinjira mu rusengero rwe kwiherezo ry'ibihe ni ukuvuga ngo akinjira mu mwanya wahera cyane urusengero rw'umwuka afite igitabo kimuhesha uburenganzira kuri byose umwanya w'itorero ry'umwami Yesu Kristo ku iherezo ry'ibihe umwanya w'itorero ry'umwami Yesu Kristo ku iherezo ry'ibihe n'uwe ni umwanya w'igisekuru kibere komeza imfuruka ndetse na dispensation y'ubwami naho ubutumwa bwaho ni ubutumwa bwiza bw'ubwami ubutumwa bwiza bwa dispensation nshya kandi mesaje waho ni marayika w'umwami Yesu Kristo ugaragara ibyahishuwe igice cya mbere ugaragara mu byahishuwe igice cya karindwi marayika ugaragara mu byahishuwe 22:26 kandi ni nawe wo muri ugaragara 22:16 ndetse n'ahandi hantu henshi ndetse no mu bindi byanditswe byinshi bivuga kuri uyu marayika w'umwami Yesu Kristo iyo niyo mpamvu Yohana yashatse kumuramya apfukama ku birenge bya marayika w'umwami Yesu Kristo kuko yabonye Yesu Kristo nk'intare w'umuryango wa Yuda arimo abonekera agaragarira muri marayika we mesaje iyo niyo mpamvu yaguye hasi yubamye ku birenge bya marayika w'umwami mu mwanya w'itorero ry'umwami Yesu Kristo ku iherezo ry'ibihe dushobora no kubona kandi abantu benshi ni abandi bantu kuko ubutumwa bwa buri gisekuru nimwumve ubutumwa nabwo bwagiye buva kuri mesaje bujya ku wundi buva mu gisekuru bujya mu kindi buva ku bantu bamwe runaka bukajya ku bandi bantu bukava mu rurimi rumwe bukajya mu rundi rurimi noneho Kristo nashyiraho impinduka za dispensation na n'impinduka z'igisekuru ahera ko agakora n'impinduka z'ubutumwa ubutumwa bw'isekuru gishya ubutumwa bwa dispensation nshyashya kandi akazana n'impinduka za ba mesaje ndetse akazana n'impinduka z'abantu z'ishyanga abagira umubiri w'ibanga w'umwami Yesu Kristo nuko yakomeje kugenda ahindura ibisekuru ahindura n'aba mesaje n'abantu yahereye muri Aziya yo hagati avaho mu gisekuru cya mbere hari muri mutagati Paulo nuko arakomeza ajya mu gisekuru cya kabiri abageze i Burayi muri marayika wundi wa kabiri mesaje nuko akoresha urundi rurimi rushya nuko arakomeza mu bandi bantu b'i Burayi azana undi mesaje mushyashya ndetse mu gisekuru gishyashya n'abandi bantu bashyashya ni ukuvuga ngo mu kindi gihugu gishyashya ndetse no mu rundi rurimi rushyashya nuko arakomeza ubutumwa buratambuka bubwirizwa mu rurimi rwabaga ruvugwa na mesaje naho intore 90% tuvuge ndetse ngo 99% tuvuge 90% ku abantu bagize igisekuru 90% bavuga ururimi rwa mesaje uko niko byabaye muri buri gisekuru nuko ubutumwa burakomeza ubutumwa bwiza bw'ubuntu kuva mu gisekuru ujya mu kindi
ndetse ruva mu rurimi rukajya mu rundi rurimi. Mu Burayi habereye ibisekuru bitanu ndetse n'abamesaje batanu barahagaragaye, ndetse mu bihugu bitanu aho babaye abanyamahirwe cyane, aho hasohoye ibyo bisekuru bitanu by'itorero ry'abanyamahanga hariya I Burayi. Hanyuma y'Uburayi, nyuma y'Ubwongereza, nimurebe namwe igisekuru cya gatanu cyasohoreye mu Budage, icya gatandatu gisohorera mu Bwongereza, icya karindwi igisekuru cya karindwi Kristo Umwuka Wera Marayika w'Isezerano araguruka ava mu Bwongereza ajya muri Amerika y'Amajyaruguru, ahantu harehare cyane kure, aho ahohereza marayika we mesaje William Marion Branham muri Amerika y'Amajyaruguru afite ubutumwa bw'igisekuru cya karindwi gitorero ry'abanyamahanga mu Cyongereza, Icyongereza ariko cyo muri Amerika y'Amajyaruguru. Nuko aho muri Amerika y'Amajyaruguru hatangiza igisekuru cya karindwi cy'itorero ry'abanyamahanga, hamagara intore zaho, nuko aho bihereye aho biraguka bigera ku isi yose. Bihereye he? Bamwe bagahamagarirwa hamwe, abandi bagahamagarirwa abandi, kugira ngo bakore igisekuru cya karindwi cy'itorero ry'abanyamahanga, barangajwe imbere cyangwa se umutwe wabo ari Amerika y'Amajyaruguru, bahagarariwe na Amerika y'Amajyaruguru. Nuko hanyuma ya Amerika y'Amajyaruguru hasohora itorero rya karindwi ry'itorero ry'abanyamahanga, igisekuru cya karindwi ry'itorero ry'abanyamahanga, igisekuru cya Laodikiya ryanga ryirukana marayika wabo mesaje, ryirukana William Marion Branham kandi afite umwuka wa Eliya. Turanabona hanyuma mesaje w'igisekuru cya karindwi amaze kugenda, igisekuru cya karindwi cy'itorero ry'abanyamahanga, umwuka wera ari we Yesu Kristo, umwuka muri Teofaniya ariyo marayika w'isezerano, marayika wa Yehova. Umwuka yaragurutse ajya muri Amerika Latine na Karayibe kugira ngo ahigaragarize, ahihishurire, yigaragarizaho mu rundi rurimi, mu bandi bantu ba irindi shyanga rishyashya ryo mu banyamahanga. Nuko azana ubutumwa bwa nyuma, ubutumwa bw'ubutumwa bwiza bw'ubwami, ubutumwa bwa dispensasiyo. Ubwo butumwa nibwo ahamagaza gakusanyisha hamwe intore zose akoresheje ijwi rikomeye ry'impanda. Iyo havuze ngo ijwi rikomeye, haba harimo havugwa butumwa bwa dispensasiyo. Kandi nuko hamwe n'irindi shyanga rishyashya, Abanyamerika Latine na Karayibe nibo bakora umwanya wahera hahera cyane urusengero rw'umwuka, hagariraho mu mwanya wahera hera cyane, umwanya wo hejuru cyane, umwanya w'ubwiza cyane ho mu rusengero rwe rw'umwuka, ahamagarira intore ze zose kugira ngo bityo bose bibonere ubwiza bw'umwami Yesu Kristo. Yaravuze ngo umwana w'umuntu azaza mu bwiza n'icyubahiro cya Se. Yaravuze ati umwana w'umuntu azazana n'abamarayika be, Matayo 16:27. Ibyo byose nibyo azaba arimo yereka abana be bo mu mwanya wa hera hera cyane h'urusengero rw'umwuka. Aho hari abakerubi bombi babiri ba zahabu, aho niho hari impano yahishwe, aho niho hariho ibisate byanditseho amategeko, aho niho hari ya nkoni ya Aroni yarabije, kandi aho niho hari inkingi y'umuriro, inkingi ya Shekina, umucyo w'Imana umurikira abantu bose, ari wabaye umubiri utura hagati mu biremwa abantu, kandi tumumenye yitwa Yesu w'i Nazareti. Noneho twiboneye uburyo ki urusengero rwose, ingando yubatswe na Mose ndetse n'urusengero rwubatswe na Salomo, izo ngando izo nsengero cyangwa se urusengero rw'umwami Yesu Kristo, iryo torero rye, ibyo byose
bihinduka ibiremwa abantu nuko rero mu guhinduka abantu itorero ry'umwami Yesu Kristo ni ibiremwa n'abantu n'abantu ni itorero ry'umwami Yesu Kristo ariryo ryagiye ricya mu bihembwe bitandukanye noneho mu kubona urusengero rw'umwami Yesu Kristo noneho tukitegereza mu mwanya wa herahera cyane umwami Yesu Kristo tureba tukabona mu itorero ry'umwami Yesu Kristo herahera cyane iryo ni itorero ry'umwami Yesu Kristo ryagiye ricya mu ntambwe zirindwi cyangwa ibihe birindwi by'abanyamahanga mu gihe tuvuze ngo ni ukuhacya ni ukuvuga ngo mu rusengero rw'umwami Yesu Kristo izo ni intore itorero ry'umwami Yesu Kristo umubiri w'ibanga wa Kristo aho niho hari mu mwanya wahera urusengero rw'umwami noneho twitegereje aherahera cyane urusengero rw'umwami Yesu Kristo dushobora kubona ko n'abana b'Imana b'iki gihe cy'iherezo aribo bazamutse hejuru cyane mu gisekuru kimwe rikomeza imfuruka ntabwo ari urusengero rw'amabuye asanzwe ahubwo ni urusengero rw'amabuye mazima ibiremwa abantu kandi bose abari mu mwanya wa herahera cyane ibyari bihari byose bihinduka ibiremwa abantu ni ukuvuga ngo byose byambara imibiri umubiri w'umuntu kuko ibyari mu mwanya wa hera byose byabaye umubiri w'umuntu mu rusengero rw'umwuka rw'umwami Yesu Kristo byose byahindutse abantu ni nuko nako byose ibiri mu mwanya wa herahera cyane nabyo bihinduka ibiremwa abantu bamenye umwanya wabo ku iherezo ry'igihe abantu bamenye umwanya wabo nk'umubiri w'ibanga w'umwami Yesu Kristo ku iherezo ry'ikinyejana ni mu mubiri we w'ibanga mu itorero ry'umwuka mu mwanya wa herahera cyane urusengero rw'umwuka ari cyo gisekuru kimwe rikomeza imfuruka aho niho we azaba arimo asohoreza amasezerano yose ayo yahaye itorero rye yagenewe ku iherezo ry'igihe kandi ayo masezerano yose azaba arimo ahinduka ukuri kuko azaba yahindutse umubiri w'abantu hanyuma agaragarizwe hagati mu mibiri y'abantu nuko asohoza intego ariyo yatumye amasezerano yo atangwa ni ukuvuga ngo imirimo yayo masezerano yabaye umubiri mu muntu azaba arimo akora umurimo azakora igikorwa kuko byabaye mu gihe cyatambutse kandi umurimo uzagaragara azaba ari umurimo w'ayo masezerano yasezeranijwe ku iherezo ry'ibihe ahishe kandi agaragazwa mu mubiri w'umuntu anabonekera mu mubiri w'umuntu intore zose zizabona marayika w'isezerano Yesu Kristo aje mu gisekuru cyo mu mwanya wa herahera cyane kandi atyo asohoza amasezerano ye asohoza ibyo yasezeranije byose kandi azaba arimo abikora yihisha kandi yihishurira mu mubiri w'umuntu iyo mpamvu yavuze ati jewe Yesu ntumye marayika wanjye ngo abaho ubuhamya bw'ibyo bintu byose ku matorero yose kandi ntore itorero ry'umwami Yesu Kristo umubiri we w'ibanga rizaba ririmo ryirebera marayika w'isezerano Yesu Kristo umwuka wera yihishe anihishurira mu mubiri wa marayika we mesaje umuntu abazaba batari mu mwanya wa hera hahera cyane urusengero rwo mu mwuka rw'umwami Yesu Kristo bo
bazabona umugabo gusa arimo akora imirimo ariko ntibazatahura ko azaba ari Kristo umwuka wera biciye muri uwo mugabo bazavuga uyu mugabo ni urimo ukora biriya bintu ariko bizaba nk'uko Yesu yavuze imirimo nkora ntabwo nyikora ku giti cyanjye njyenyine datuye muri njye niwe ukora iyi mirimo niwe umbwira ibyo njye ngomba kuvuga Yohana 14:10 iyo mpamvu yavuze ngo ijambo wambaye narabahaye bo bararyakiriye Yohana 14:8 uko niko marayika w'umwami Yesu Kristo ashobora kuvuga ati ntabwo ari njye urimo ukora ibi bintu ahubwo ni marayika w'isezerano umwuka wera umwami Yesu Kristo muri inkingi y'umuriro niwe urimo ukora imirimo kandi ntabwo mpfa kuvuga ibyanjye njyenyine ahubwo gusa ibyo numvanye umwami Yesu Kristo marayika w'isezerano avuga ibyo ni byo njye mbabwira mwebwe mwese uko niko marayika w'umwami Yesu Kristo yavuga gumana n'ijambo igitabo cya 17 ikanzu rya Yosefu rero murimo muriyumvira uburyo uyu mwambaro wa Yosefu iyi kanzu ya Yosefu irimo iratwereka itubwira ano mabara atandukanye agize umukororombya ndetse bikanatubwira isezerano ry'Imana ari ryo sezerano rigaragazwa cyangwa se rye riboneka muri rwa ruziga rugizwe n'amabara arindwi agize umukororombya ariyo mabara azengurutse intebe bwami y'Imana yo mu ijuru none nimutega amatwi uburyo hariya mu ijuru aherahera cyane urusengero ruri mu ijuru nimutega amatwi mwumva uburyo hagaragara uwicaye ku ntebe y'ubwami igice cya gatanu guhera ku murongo wa mbere ugakomeza mbonana yicaye kuri ya ntebe igitabo mu kuboko kw'iburyo cyanditswe imbere ndetse n'inyuma gifatanishijwe ibimenyetso birindwi by'ubushishi nyuma yaho ndetse twumva uburyo Kristo intare y'umuryango wa Yuda akaba ari nawe mwana w'intama w'Imana nyuma yaho nyuma yaho arimo abaririza ko hagaragara undi muntu avuga ati mbona marayika wundi ukomeye abaririza n'ijwi rirenga ati ninde ukwiriye kubumbura igitabo no kumena ibimenyetso byifatanije yarimo asaba ko hagaragara umuntu waza agafata icyo gitabo ndetse akamena ibimenyetso byacyo aravuga ati ntihagira uwo mu ijuru cyangwa uwo mu isi cyangwa ikuzimu ubasha kubumbura icyo gitabo cyangwa kukireba nuko ndizwa cyane nuko hatabonetse ukwiriye kubumbura icyo gitabo habe no kukireba umwe muri ba bakuru arambwira ati wirira dore intare y'umuryango wa Yuda n'igishyitsi cya Dawidi aranesheje ngo abumbure igitabo amene n'ibimenyetso birindwi bigifatanije nuko mbona hagati nuko ndareba mbona hagati ya ntebe na bya bizima bine no hagati y'aba bakuru umwana w'intama uhagaze usa n'uwatambwe afite amahembe arindwi n'amaso arindwi ariyo myuka irindwi y'Imana itumwa kujya mu isi yose araza kura cya gitabo mu kuboko kw'iburyo kwicaye kuri ya ntebe y'ubwami rero murabyumviye namwe uburyo Kristo ari we ufata kino gitabo cyangwa se igitabo gifatanishwe ibimenyetso birindwi ari cyo gitabo kiri mu kuboko kw'iburyo kw'Imana ni igitabo gihesha uburenganzira ku bintu byose igitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama nuko iki gitabo kandi gifatanishijwe ibimenyetso kiri mu kuboko kw'iburyo kwicaye kuri intebe y'ubwami kandi iyo ntebe y'ubwami yari izengurutswe n'umukororombya ariko atari umukorombya w'igice ahubwo umukorombya w'uruziga rwuzuye ndetse muniyumviye uburyo mwiyumviye ahantu hari iki gitabo gihesha uburenganzira ari cyo gitabo cy'ibimenyetso birindwi aho kiri ni naho hari umukororombya uzengurutse intebe y'ubwami kuva mu gisekuru ujya mu kindi gisekuru hakomeje kugenda hasohozwa hagaragazwa imigabane itandukanye y'igitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama n'uwo ngo igitabo cy'ibimenyetso birindwi
ariko noneho ku munsi wa nyuma turimo turabona uburyo igice kijyanye n'ikimenyetso cya gatanu ikimenyetso cya gatandatu ndetse n'ikimenyetso cya karindwi ibyo bice byose bizaba noneho birimo bisohozwa ikimenyetso cya karindwi ariko kuza kwa kabiri kwa Kristo ndetse mu kimenyetso cya karindwi n'ubundi niho hakubiye niho hari intore z'Imana zizaba ziriho ari bazima mu gihe cyo kuza kwa kabiri kwa Kristo kugira ngo abe ari bo bibonera ya diama Kristo mu kuza kwa kabiri arimo yigaragaza mu mabara arindwi yose agize umukororombya wa wundi uzengurutse intebe y'ubwami nuko ndetse muniyumviye uburyo muri kuno kwigaragaza kwa Kristo ari mu mwuka wera ndetse ari muri buri message wa buri gisekuru ibyo byagaragarijwe muri gisekuru hakagaragazwa ibara rimwe ry'umukororombya ariko ntago byabagara uruziga rwuzuye ahubwo byabaga ari igice cy'uruziga nuvuga ngo umuheto bikaba ari igice cy'uruziga ibara rimwe ry'umukororombya muri buri gisekuru ni nayo mpamvu mu bihe birindwi bitandukanye by'itoro ry'abanyamahanga niyo mpamvu batigeze bashobora kuba bahindurwa no kubera yuko bo gusa icyo bari bafite ibara rimwe ry'umukororombya buri gisekuru cyabaga gifite ibara rimwe ry'umukororombya ndetse niyo mpamvu batari bafite amabara yose nta mabara yose y'isezerano ry'Imana bari bafite ariko mu gihe cy'iherezo hazaba igisekuru mu gisekuru kibera ikomeza imfuruka aho hazaba hari amabara arindwi yose y'umukororombya arimo ahigaragariza aho ni mu kuza kwa Yesu Kristo ari mu mwuka wera aza mu itorero rye mu gisekuru kibera ikomeza imfuruka muri dispensation y'ubwami kandi icyo gisekuru nicyo gisekuru kizaba gifite abantu bazahindurwa bakazamurwa ku munsi wa nyuma ni ukubera ko abo bantu bazaba bari munsi y'isezerano ry'umukorombya wuzuye wa wundi uzengurutse intebe y'ubwami y'Imana yo mu ijuru kandi abo bose bazaba barimo bagaragazwa berekanwa bagaragarizwamo amabara arindwi y'umukorombya mu gisekuru kibera ikomeza imfuruka nka kwa kundi hagiye hagaragara ibara rimwe ry'umukorombya buri rimwe rikagaragara muri buri gisekuru mu bisekuru by'itorero ry'abanyamahanga mu bisekuru birindwi ari byo bihe by'itorero ry'abanyamahanga rero mumaze kwiyumvira uburyo haje umukorombya wuzuye n'amabara arindwi yose kuri uyu munsi wa nyuma ni nka kwa kundi umukorombya wagenda guza ariko akaza ibara rimwe muri buri gisekuru ibyo byabaga rukuza kwa Yesu Kristo mwuka wera kubera ko niwe ufite amabara arindwi yose y'umukororombya muri buri gisekuru rero yagendaga agaragaza ibara rimwe mu kwigaragaza ko yagendaga agaragariza muri buri gisekuru umuntu umwe buri gisekuru aho niwe yasorezaga umurimo wabagujyanye na buri gisekuru ahangara tubwira mutega amatwi uko atubwira mbona marayika wundi ukomeye amanuka ava mu ijuru yambaye igicu umukororombya uri ku mutwe aha murabyiyumviye uburyo uyu marayika ukomeye aje afite umukororombya uri ku mutwe we ni ukuvuga ngo aje afite uruziga rwose rw'umukororombya wuzuye mu maso ye asa n'izuba n'ibirenge bye bisa n'inkingi y'umuriro mu ntoki ze yari afite agatabo kabumbutse nuko ashyira ikirenge cye cy'iburyo ku nyanja n'icyumoso agishyira ku butaka arangurura ijwi rirenga nk'uko intare yivuga avuze iryo jwi rirenga guhinda kurindwi kw'inkuba kuvuga amajwi yako rero ahangaha tumaze kuhumva uyu marayika ukomeye Yesu Kristo aho aje noneho afite amabara arindwi y'umukororombya wuzuye ndetse afite igitabo kibumbutse mu kuboko kwe aje mu itorero rye kuri uyu munsi wa nyuma kugira ngo ari azane igitabo gihesha uburenganzira igitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama igitabo cy'ibimenyetso birindwi agishyire mu itorero rye maze agaragaze ayo mabara arindwi yose y'umukororombya kandi ayagaragaze mu buryo bw'uruhererekane bwiruka cyane niyo mpamvu mu gisekuru kibera ikomeza imfuruka ariho ijwi rya Kristo ryumvikanira mu buryo bukurikirana muri uko guhinda kurindwi kw'inkuba iryo ni ijwi rya Kristo nk'intare y'umuryango wa Yuda niyo mpamvu yivuga nk'uko intare yivuga maze yamara kwivuga atyo guhinda kurindwi kw'inkuba kukumvikanisha amajwi yawe iri ni ijwi rya Kristo arimo atuvugisha ku munsi wa nyuma arimo atumenyesha bino bintu byose bigomba kuba vuba bidatinze iri ni ijwi rya Kristo ijwi rikomeye ry'Imana imanda y'imperuka ari naryo jwi rikomeye rya rindi rivugwa ahangaha mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cyaho nibyo bivugwa ahangaha mu byahishuwe igice cya cumi igihe hatubwira havugwa yuko avuga cyangwa se avuga nk'uko intare yivuga ni uko guhinda kurindwi kw'inkuba kumvikanisha amajwi yawe aha rero tuhumvise ijwi rya Kristo nk'intare
arimo avuga ku munsi wa nyuma avugira mu gisekuru cyo rikomeza imfuruka muri dispensation y'ubwami nkakwa kundi twagiye tubona ijwi rya Kristo muri buri gisekuru nk'umwana w'intama avugira muri buri gisekuru icyo gihe hagiye haba kwigaragaza kwa buri bara mu mabara y'umukororombya ibara rimwe muri buri gisekuru rera hangaha Kristo aje amanutse noneho afite amabara arindwi yose y'umukorombya wuzuye kandi amanukanye igitabo kibumbutse mu kuboko kw'iburyo aje mu itoro rye mu gisekuru cyo rikomeza imfuruka muri dispensation y'ubwami kugira ngo ahigaragarize ndetse agaragaze nayo mabara arindwi yose y'umukorombya wuzuye abigaragarize he imbere mu itoro rye mu gisekuru cyo rikomeza imfuruka niyo mpamvu mwebwe ufashe ibuye rikomeza imfuruka rirabagirana ribengerana cyangwa se ugafata diyama warangiza ukayimurikaho umucyo ukawo umucyo ukamurika kuri yo diyama wakase gutyo iryo buye ry'iyo diyama rigaragaza amabara arindwi y'umukororombya aho rero niho dusanga ayo mabara akoze amuritswe kuri uwo mutemeri ariwo mucyo ugaragarizwa kuri uwo mutemeri ibyo nibyo Kristo agaragariza mu gisekuru cyo rikomeza imfuruka ibyo ni ibintu bitigeze bimenyekana ni ibintu bitamenyekanye mu biherindwi by'itoro ry'abanyamahanga ubwo nubwira ubujyanye n'umunsi wanyuma ubwo bwira ubuzayishurirwa mu gisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka kubera ko ibihe birindwi byose buri ugisekuru cyagendaga kibamo ibara rimwe niyo mpamvu batigeze bamenya habe na kimwe cya kabiri cya gahunda y'Imana yose muri iyo gahunda y'iteka ariyo gahunda y'Imana ari nayo gahunda Imana izabiri imigaragariza mu gisekuru cy'ibere komeza imfuruka kugira ngo habeho guhamagarwa kw'intore zose z'Imana ndetse no guhindurwa kw'intore z'Imana zo mu gisekuru cy'ibere komeza imfuruka ndetse muri dispensation y'ubwami rero tubashije kwiyumvira ubwira ubugize ikanzu ya Yosefu mwumvise uburyo ikanzu ya Yosefu ifite ubusobanuro nyamukuru bukomeye buvuga ubusobanuro umuntu gusa atabasha kubona mu buryo bworoheje ariko anga Yosefu arashushanya nde Kristo mu kuza kwe kwa mbere ndetse no kuza kwe kwa kabiri ndetse iyi kanzu ya Yosefu nkuko mwabyumvise mwumvise uburyo itwereka amabara arindwi y'umukororombya ikatwereka ndetse amabara arindwi yose agize umukororombya ndetse tukanerekwa amabara yose y'umukororombya avuga isezerano ry'Imana kandi Kristo niwe ubizaniye abana bahungu n'abakobwa b'Imana kugira ngo bahabwe ubugingo bw'iteka ryose nk'abana bahungu ndetse n'abakobwa b'Imana kugira ngo urubyaro rwose rw'Imana ruhabwe iryo sezerano yaba urubyaro rwa Aburahamu mu buryo bw'umubiri ndetse n'urubyaro rwa Aburahamu mu buryo bwo kwizera urubyaro rwa Aburahamu abaha mu isi n'abaheburayo naho urubyaro rwa Aburahamu bo mu ijuru ni itorero ry'umwami Yesu Kristo rero ku munsi wa nyuma bitega amatwi nkuko yamushimangiriye imuhamiriza isezerano ryayo ku bw'ineza y'abaheburayo aho ni muri cya gice cya kabiri cy'icyumweru cya 70 ni ukuvuga ngo muri ya myaka itatu n'igice isigaye ku cyumweru cya 70 kubera ko ya myaka itatu n'igice ibanza y'icyo cyumweru cya 70 iyo myaka itatu ibanza yararangiye muri kwa kuza kwa mbere kwa Kristo ibyo byose rero byasezeranijwe mu kuza kwa Kristo ibyo byose turabibona uburyo kuko kuza kwa Kristo bifite ibice bibiri kuza kwe kwa mbere no kuza kwa kabiri ibintu byose byasezeranijwe mu kuza kwe ibitarasoreye mu kuza kwa mbere bizasohozwa mu kuza kwe kwa kabiri nanone kandi nka kwa kundi byagaragajwe bishushanywa kuri Yosefu havugwa ibirebana no kuza kwa Mesiya kuza kwa Kristo mu kuza kwe kwa mbere ndetse no mu kuza kwe kwa kabiri muri kwa kuza kwe kwa mbere baramwanze baramugurisha bamugurisha ibiceri 30 by'ifeza nuko ndetse arabambwa ibyo byose byabanje kugaragarizwa muri Yosefu nk'urugero nuko nyuma yaho niyo mpamvu dutahura uburyo Yosefu yaje kugirwa uwa kabiri mu bwami ku ntebe y'ubwami ya Farawo Yesu Kristo nawe azamurwa mu ijuru yanesheje akayicara ku ntebe y'ubwami Imana iburyo bw'Imana
icyo nuko yahawe ubutware bwose mu ijuru ndetse no mu isi nuko ndetse ahabwa n'irindi zina rishya ubwo yazamurwaga mu ijuru yanesheje yicara ku ntebe y'ubwami y'Imana rero uko niko na Yosefu nawe igihe bamuzamuraga kumwicaza ku ntebe y'ubwami ya Farawo akajyanwa mu bwami bwa Farawo yaje guhinduka uwa kabiri mu bwami bwa Farawo ehereko nawe yitwa irindi zina rishya Safnat Panea nuko anahabwa na kashe kashe y'umwami ahabwa kashe ya Farawo buri gihe muri kashe niho tujya dusanga handitswemo izina nuko ni nayo mpamvu tubona uburyo Kristo nawe muri kwa kwicazwa ku ntebe y'ubwami y'Imana akicara iburyo bw'Imana nibwo yahereko ahabwa irindi zina rishya kandi yarimo ashushanywa na Yosefu cyagiye yahabwaga irindi zina rishya niyo mpamvu tubona uburyo mu kuza kwa kabiri kwa Kristo nka kwa kundi Yosefu yihishuriye bene se abihishurira ari umunyamahanga nk'uko yabiyeretse arangije anabavugisha mu rurimi rw'abanyamahanga nuko ibyo byose ndetse n'igihe yabonye Benyamini umutima we amubonye imibereho ye yose yaranyeganyeze akorwaho ndetse kabone nubwo cyagiye yaberemereye ngo nibasubireyo bagende yarabemereye basubirayo kubera ko aho ngaho hari Benyamini Benyamini we yamuhaye imigabane ibiri yamuhaye imigabane ibiri kabone n'ibyo kurya bya bindi yabahaye Benyamini we yamukubiye kabiri nuko nyuma yaho abona kubihishurira ababwira ko ari we wari Yosefu rero mwumvise uburyo nk'uko Yosefu yari afite amazina abiri ryarindi yari yariswe igihe yavukiraga hagati muri ba bavandimwe be ndetse hanyuma yaho akagira n'irindi zina rishya ryarindi yiswe na Farawo igihe yamwitaga iryo zina rishya we yari Yosefu ariko akanaba ari nawe Safnat Panea akitwa Safnat Panea mu banyamahanga akitwa Yosefu ari mu baheburayo rero mubashije kwiyumvira uburyo Kristo yabihishuriye cyangwa se uburyo byari urugero urugero rugaragaza Kristo yihishurira ishyanga ry'abaheburayo ibi byose byari urugero nk'ishusho kirya gihe mu buzima bwa Yosefu rero ibi ngibi ubwabyo byagaragaye hariya ariko bigaragazwa nk'urugero rufite ikindi rushushanya ibi ni nabyo muri kino gihe cy'iherezo bigomba kuba bikazaba birimo biba bishingiye kuri gahunda y'Imana ntago haba ibindi ahubwo ibizaba ni byagaragajwe mu buryo bw'urugero mu bihe byatambutse kandi ibyo ngibyo ni nabyo byasezeranirijwe ishyanga ry'abaheburayo muri kino gihe cy'iherezo ari cyo gihe twebwe turimo turi bazima ibi rero ni byo ishyanga ry'abaheburayo bategereje ko biba kandi ibyo ngibyo ni nabyo Imana izabirimo isohoreza ishyanga ry'abaheburayo muri kino gihe cy'iherezo bizaba ari kuno kugaragazwa kwa Kristo nk'igihe tubwirwa n'integuza yo kuza kwa kabiri kwa Kristo atubwira akatubwira ibirebana n'ibihumbi ijana na 144 by'abaheburayo aha
atubwira yuko uru rugero rwa Yosefu rugiye kongera rusohozwe. Dice aharabivuga. Dice ahora aravuga ati noneho por qué rechazaron los judíos. Kubera iki banze abayahudi? Reka tuze tubyumva ha. Ahanga harimo aravuga uko bazabwira Yosefu Yesu barimo bamubwira. Jesus viene, nuko Yesu araje yigaragarize ibihumbi ijana na mirongo ine na bine. None arangije avuga ati Yesu ubwe azababwira amagambo y'amahoro n'urukundo. None se kubera icyo abayahudi banze Yesu, Imana byose yari ibirimo yarimo ibikora, yariyo nzira imwe rukumbi yo kugira ngo Imana ibashe gutwara umugeni w'umunyamahanga, yapfire ku musaraba kugira ngo aziga mu buzima bw'umugeni w'umunyamahanga. Rero ibihumbi ijana na mirongo ine na bine bo ntago ari umugeni. Mu byahishuwe cumi na kane umurongo wa kane aho niho bitwa abari kandi bakurikira umwana w'intama hajya hose. Kandi yakoze ibishoboka byose kugira ngo batanduzwe n'abagore kuko ari umugabane wazigamwe. Nuko rero abo bazigamwe za nkone ni babandi bazigamwaga nk'abashyizwe ku ruhande, bari imbata abacakara, ntabwo bicaraga ku ntebe y'ubwami. Oya, ahubwo nabo bahagararaga imbere y'ubwami ndetse bakaba bagize, ntabwo babaga bagize umugeni, ariko bazaba bari mu ngoma y'ubwiza y'imyaka igihumbi. Rero ubwo nibwo hazagaragara wa mugabane w'abisirayeli basigaye, nuko bahurizwa hamwe mu rukundo rw'umwami. Nuko umwami aza umwanzi azaba yarimbuwe. Nuko Imana itegure umusozi wayo wera kuri ariho muri Edeni nshya y'umugeni wayo ndetse n'abagaragu be. Icyo kizaba ari igihe cy'ukwezi kwa buki, igihe Eva azongera akaba ari muri ya ngobyi, byose byarangiye mu ngoma y'imyaka igihumbi. Hazaba hasohoye umuteguro w'Imana. Oh, mbega uburyo Bibiliya yisubiramo neza neza urugero rwa Yosefu rugiye kwisubiramo rusozwe kuko Yesu araje vuba. Mu gusoza runo rugero rwa Yosefu hari ikintu kirenzeho nifuza ko mwamenya kijyanye n'iki gihe kirimo. Muribuka igihe Yosefu yavuganaga na bene se na Benyamini atari kumwe nabo? Nuko yabavugishaga hari umusemuzi kabone nubwo yavugaga igihe borayo neza neza, ariko yavuganye na bene se mu rundi rurimi. Rero aha ngaha tubashije kumva buno bwiru bwose buvuga kuri Yosefu arimo yimenyekanisha, yihishurira bene se, ari byo bishushanya Kristo yihishurira bene se, aribo ibihumbi ijana na mirongo ine na bine by'Abaheburayo, aribo kuri uyu munsi wa nyuma bo bazaba bategereje ukuza kwa Kristo. Bo rero ntabwo bazi ko Kristo mu myaka ibihumbi yashize yamaze kuza. Ntibazi yuko Mesiya yari Yesu. Ariko ku munsi wa nyuma bazaba barimo bakira kuza kwa Mesiya, ariko kuza kwa Kristo. Kandi ibyo bizaba noneho ari mu kuza kwa kabiri ko kwigaragaza kwa ya nshinga jambo aje ku munsi wa nyuma. Nibwo bazavuga bati uyu nguyu niwe twebwe twari dutegereje. Nuko igihe bo bazabona ibyo ngibyo, aho hazaba hari Mose ndetse na Eliya. Nuko ngo hazaba hari ubukozi bwa Mose na Eliya buzaba burimo buhigaragariza kugira ngo bubere umugisha ukomeye ishyanga ry'Abaheburayo kubw'ineza mugisha Abaheburayo bazaba bagiye kwakira. Kubera ko kuza k'umwana w'umuntu azanye n'abamarayika be, abo bamarayika be ni ubukozi bwa Mose ndetse na Eliya. Nuko rero none se ni ryari ubutumwa bwiza buzasubira mu Bayahudi? Ni igihe hazaba huzuye umubare w'intore z'Imana z'imbere mu mubiri w'ibanga w'Umwami Yesu Kristo. Abo ngabo nibo bafite amazina yabo yanditswe mu ijuru mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama. Rero umubare w'intore z'Imana uzuzurira hehe? Mu kihe gisekuru cy'itorero rya Yesu Kristo? Ni mu gisekuru cy'ubere komeza imfuruka.
kandi bazaba barimo bajya mu gisekuru cy'uberekomeza imfuruka ariho ahera ahera cyane ho rusengero rw'umwuka rwa Kristo bazaba barimo bambuka baca mu irembo bajya banyura mu irembo rya ahera ahera cyane aho niho hari wa mwenda nuko banyuze muri uwo mwenda bazambuka bajye ahera ahera cyane banyure mu kuza kwa kabiri kwa Kristo nuko bagera ahera ahera cyane ho rusengero rw'umwuka rwa Kristo nuko muri uko kwinjira aho hantu ese bizaba birimo bigenda bite muri uko kwinjira aho hantu bazaba barimo binjira ahantu hafite isezerano rigenewe abahinjira abo binjira aho ngaho bafite isezerano ryo guhindurwa kw'imibiri yabo abariho ari bazima muri kino gihe cyerezo rero niba hari hugiye mbere byo nta kibazo na kimwe teye azagaruka ari mu mubiri mushya ariko umubare munini w'intore z'Imana zo ku munsi wa nyuma abo bazaba barimo binjira kandi bazaba bakomeje kwinjira ahera ahera cyane h'urusengero rwo mu mwuka rwa Kristo bakahinjira banyuze muri uwo mwenda ukuza kwa kabiri kwa Kristo kubera ko nta yindi nzira yo kuhinjira ahera ahera cyane ariho mu gisekuru cy'uberekomeza imfuruka abo bantu rero bazinjira bagera imbere yo kugaragara kw'Imana imbere yo kugaragara kwa Kristo el cual estará sobre el arca del pacto sobre ariwe uri imbere ariwe uri imbere y'isanduku y'isezerano ariyo ntebe y'ihongerero hagati y'abakerubi babiri ari byo bihagarariye ubukozi bwa Mose na Eliya ndetse kugaragara kwa Kristo mwuka wera muri wa mucyo wa Shekina azaba arimo yigaragaza mu kugaragara kwe ari yigaragariza muri ubwo bukozi bwa Mose na Eliya ku munsi wa nyuma imbere mu gisekuru cy'uberekomeza imfuruka aho niho tuzaturimo tubonera ubwiza bwa Kristo ubwiza bw'Imana bwigaragariza ahera ahera cyane kandi tuzaturimo twakira duhabwa manu yahishwe yari mu rwabya rwa zahabu ariyo iri imbere mu isanduku y'isezerano ibyo ni ibyo kurya byo mu mwuka bigenewe intore z'Imana ibyo kurya byo mu mwuka ubutumwa bwiza bw'ubwami buvuga ukuza kwa kabiri kwa Kristo aje nk'intare mu muryango wa Yuda umwami w'abami ndetse n'umutware utwara abatware aje mu murimo wo kwisubiza ibyo byose kandi kurya kuri iyo manu yahishwe turimo turya kuri iyo manu yahishwe tuzaba turimo dutegurirwa uguhindurwa no kuzamurwa kuri uyu munsi wa nyuma turimo turya ibyo kurya byo mu mwuka kandi mu gihe tuzarya ibyo kurya byo mu mwuka bigenewe mu gisekuru cy'uberekomeza imfuruka nitubirya ntago tuzaba tugipfuye mu gihe rero tuzaba tutaramara kurya mu mwuzuro ibi byo kurya byo mu mwuka bijyanye n'iki gihe cyerezo ari byo kurya byo mu gisekuru cy'uberekomeza imfuruka mu gihe tutararangiza kubirya we hariho bamwe bashobora kugenda mbere ariko uzagenda azagaruka muri kino gisekuru cyacu ariko gahoro gahoro uko Imana igenda iduha ibyo kurya byo mu mwuka tuzagenda tubirya kandi ibyo ngibyo niko kurya igitabo gihesha uburenganzira mwumve mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya cumi ariho humvikana Kristo amanuka yambaye igicu umukororombya uri ku mutwe we amaso yaka nk'ibirimi by'umuriro ibirenge bye bimeze nk'inkingi z'umuriro ndetse bisa n'umuringa nanone kandi ikirenge cye agikandagiza ku butaka no ku nyanja mu kuboko kwe afite igitabo kibumbuye nuko yivuga nk'uko intare yivuga akivuga guhinda kurindwi kw'inkuba kumvikana amajwi yabo rero mwumvise uburyo Kristo aje afite igitabo kibumbutse mu kuboko kwe aje mu itorero rye azi itorero rye mu rusengero rwe rwo mu mwuka kugira ngo azane mu rusengero rwe mu mwuka mu itorero rye azanemo icyo gitabo kandi kibumbuye maze icyo gitabo agishyire aho ngaho ahera ahera cyane h'urusengero rwe rwo mu mwuka nka kwa kundi Mose nawe muri ya sanduku y'isezerano ariyo yari iri ahera ahera cyane aho niho Mose yashyize bya bisate byariho amategeko niko Imana yari yategetse Mose ko ariho ashyira ijambo Imana yari yahaye umuhanuzi Mose nuko rero mwumvise uburyo Kristo azanye kino gitabo kibumbutse agifite mu kuboko kwe kugira ngo agishyire imbere mu rusengero rwe ahera ahera cyane h'urusengero rwe rwo mu mwuka niyo mpamvu rero ahere ko kino gitabo agiha Yohana umwigishwa ariwe ushushanya ibyo azakora ku munsi wa nyuma ibyo birashushanya ibyo azakora ku munsi wa nyuma kugira ngo icyo gitabo akirye nuko
icyo gitabo agishyize mu muntu ari byo bishushanya itoro ry'umwami Yesu Kristo ndetse na ba message intumwa z'umwami Yesu Kristo rero Yohana ahagarariye itoro ry'umwami Yesu Kristo guhera kwitangira ry'itoro kugeza kwerezo ryaryo ahagarara itoro ry'umwami Yesu Kristo rigenda rinyura mu gice cyahera nyuma yaho rikanyura no mu gice cyahera cyane rero igihe ari hagarariye ririmo rinyura hera cyane ni igihe ahagarara itoro ry'umwami Yesu Kristo aho ngaho ibi murumva uburyo haje marayika ukomeye munsi ava mu ijuru nuko akamuha igitabo kugira ngo akirye nuko yamara kukirya kugira ngo nyuma yaho ahanurire amoko menshi indimi nyinshi n'amahanga menshi ibyo birashushanya ibizaba muri kino gihe cyerezo igihe Kristo azatanga kino gitabo gihesha uburenganzira akagiha itorero rye maze kigahabwa intumwa y'igisekuru cyo rikomeza imfuruka kugira ngo akirye nyuma yaho ahanurire amahanga menshi indimi nyinshi n'amoko menshi kuri uyu munsi wa nyuma mu gisekuru cyo rikomeza imfuruka ariho mu gisekuru cyahera cyane kurusengero rwo mu mwuka rwa Yesu Kristo rero mwumvise uburyo nk'uko muri yasanduku isezerano ku ntebe y'ihongero ariho Imana yavugishirizaga umuhanuzi Mose ikamubwira ibyo yifuzaga ko Mose nawe abwira ishyanga ry'Abaheburayo Mose nawe nyuma akagenda akabibwira Abaheburayo rero ahera cyane ku ntebe y'ihongerero ariyo yari iri hejuru isanduku isezerano ahera cyane aho niho Imana yavugiraga rero ubukozi bwa Mose nibwo buzajyanira ubutumwa ishyanga ry'Abaheburayo kandi ibyo byose bizaba birimo biba bibera ahera cyane h'urusengero rw'umwuka rwa Kristo muri kino gihe cy'iherezo aho rero niho hazaturuka ubutumwa bugenewe ishyanga ry'Abaheburayo mu bindi bisekuru byatambutse twumvise uburyo Pawulo ndetse n'abandi n'izindi ntumwa zitandukanye z'ibihe bitandukanye by'itoro ry'abanyamahanga bagerageje gushyira ubutumwa Abaheburayo ariko barabanze ni ukubera ko ntabwo cyari igihe cyo kugira ngo Abaheburayo bakire ubutumwa kimwe nk'ishyanga cyangwa se nk'igihugu kubera ko ubutumwa bw'Imana kirya gihe Imana yarimo ikorana n'abanyamahanga ihamagara abanyamahanga kugira ngo bitirirwe izina ryayo rero mu gihe harangiye uko gukusanyirizwa hamwe kw'abanyamahanga hamaze kubaho umwuzuro w'abanyamahanga hinjiye n'uwanyuma w'umuntore z'Imana rero ubwo nibwo Imana izahera kwivugishe Abaheburayo hakoresheje ubwa bukozi bumwe ku munsi wa nyuma buzaba burimo butuvugisha mu gisekuru cyo rikomeza imfuruka ndetse mu gihe kigari cy'ubwami ngo bukozi burimo butuvugishiriza mu mubiri ibanga wa Yesu Kristo mu gisekuru kibuye rikomeza imfuruka rero hamwe n'ubwo butumwa bwiza bw'ubwami buvuga kuza kwa kabiri kwa Kristo nibwo ishyanga ry'Abaheburayo mu kumva buno butumwa nibwo bazizera kandi bakakira ubutumwa bwa Kristo nuko bakakira ugusohozwa kw'ibyo bo bari bategereje none se kubera icyo ubutumwa na n'ubu butari bwashyika mu Baheburayo nuko na n'ubu Imana igikomeje guhamagara ikusanyiriza hamwe intore zayo zo mu banyamahanga kugira ngo yuzuze itoro ryayo yuzuze umubiri wayo mu mwuka ariwo mubiri w'ibanga kugira ngo huzure umubare w'abagize urusengero rwayo rwo mu mwuka ariryo toro ryayo rero nihamara kuzura umubare w'intore z'Imana zigize itoro ryayo noneho ubwo nibwo umwuzuro w'ubumana uzahera ko uze winjire uture imbere mu itorero ry'umwami Yesu Kristo ibyo bizaba ari Imana mu mwuzuro iri mu itorero ry'umwami Yesu Kristo irimo ihigaragariza maze abapfiri muri Kristo mbere na mbere bazazuka bari mu mibiri y'iteka ryose maze natwe abariho turi bazima tuzahindurwa nuko tuzaba dufite imibiri y'iteka ryose twese nyuma yaho ubutumwa buzerekeza mu ishyanga ry'Abaheburayo mwiyumviye rero uburyo byose byoroshye muri gahunda y'Imana mwumvise rero uburyo ku munsi wa nyuma kugira ngo winjire mu gisekuru cyo rikomeza imfuruka ugomba kwinjira mu irembo ry'ahera cyane h'urusengero rwo mu mwuka rwa Kristo kandi ahera cyane h'igisekuru cyo rikomeza imfuruka ugomba kuhinjira winjiriye mu irembo kandi iryo rembo ni ukuza kwa kabiri kwa Kristo
kandi ugomba no kunyura muri wa mwenda kugira ngo bityo urenge wa mwenda ubashe kubona hirya Imana mu kwigaragaza iri aherahera cyane urusengero rwo mwuka iribimenyekanisha bino bintu byose bigomba kubavuba bidatinze muri kino gihe cyerezo aho Imana iri hose rero aho ngaho ibihari yihishe kandi irimo yihishurira mu mubiri wa kimuntu niyo mpamvu rero tumaze kumva ubwiru bw'ubugingo ndetse n'amahitamo ya muntu iryo ni ryo rembo ry'ubugingo nk'uko umuntu agira amarembo atanu y'umubiri ndetse n'amarembo atanu y'umwuka hakabaho n'irembo rimwe ry'ubugingo niyo mpamvu tubona umubiri wanga wa Kristo nawo wagiye ugira amarembo y'ikibuga cyo hanze hakabaho n'amarembo agenewe igice cy'ahera ubwo ngubwo ni ubukozi bw'abamesaje batandukanye abo yagiye atuma yaba mu gice cy'ahera ndetse no mu kibuga cyo hanze naho ubu ngubu irembo ry'ubugingo bw'umubiri w'ibanga wa Kristo ni ukuvuga ngo aho ngaho ni mu gice cyo mu ibuye rikomeza imfuruka aho n'aherahera cyane nk'urusengero rw'umwuka rwa Kristo aho naho ahafitiye irembo ryaho kandi iryo rembo ni ubukozi bwa Yesu Kristo bunyuze buri muri marayika intumwa ye iryo ni ryo rembo ry'ubugingo bw'itorero ry'umwami Yesu Kristo binyuze muri iryo rembo rero aho niho umuntu yakira cyangwa se akanga icyagombaga kwinjira mu bugingo ariho mu gisekuru cyo rikomeza imfuruka mu mubiri w'ibanga wa Yesu Kristo rero nta kindi kigomba kwinjira aho ngaho keretse gusa icyamaze kwemerwa n'iryo rembo ry'ubugingo bw'umubiri w'ibanga wa Yesu Kristo noneho umuntu wese wagerageza gushyira aho mu bugingo bw'itorero rya Yesu Kristo akageza gushyira aherahera cyane urwo rusengero rwa Kristo akahashyira ikintu kidakwiye kuhajya ikidakwiye kujya aho ngaho icyo ntago kinyura muri ubwo bukozi wabura aho ngaho ntago kinyura muri uwo mwenda cyangwa se muri iryo rembo nuko rero buri muntu wese wagerageza gushyira ikintu imbere mu mubiri w'ibanga wa Kristo mu gisekuru cyo rikomeza imfuruka nuko uwakagerageza kwashyira ikintu we ku giti cye akazana ubusobanuro bwe ku giti cye uzabikora ryo atyo azaba arimo abikora nk'abana ba Aroni binjiye aherahera cyane bakahinjirana umuriro w'ahandi nuko Imana yarabatwitse ibakongorera aho ngaho kubera ko batambye umurimo umuriro uturutse ahandi bahuzana imbere y'Imana niyo mpamvu nta muntu ugomba kwinjira aherahera cyane ahazanye ubusobanuro bwe ku giti cye kubera ko guhishurwa kose gutangwa n'Imana kuzanwa gutangwa n'igikoresho Imana ibifite muri buri gisekuru ndetse na buri dispensation cyangwa se igihe kigari kugira ngo bityo aba ari byo ashyira mu mubiri w'ibanga wa Kristo nta ugomba kurenga kuri ryo tegeko cyangwa se kuri iyo gahunda uzagerageza kuyirengaho uwo bizamugendekera nk'uko byagendekeye abahungu ba Aroni abo ngabo bararimbutse igihe bagerageje kwinjira aherahera cyane kugira ngo bahajyane umuriro udakwiye umuriro upfuye umuriro w'ahandi rero nk'uko byabagendekeye babandi bose bahagurukiye kurwanya Mose bakavuga ko Mose yarimo yigira umuntu ushaka kuyobora ishyanga ry'Abaheburayo nuko bakavuga ko Mose yishakiraga kuyobora Abaheburayo ngo bakore ibyo we yishakira ibyo ngibyo ntabwo yari we ahubwo n'Imana yari yamushyizeho ngo we abe hagati mu Baheburayo gutyo nuko rero abo ngabo ni abahagurukiye kurwanya Mose no kumwigana nabo bararimbutse rero uko niko byagiye bigenda muri buri gisekuru yaba mu isezerano rya kera kimwe ndetse no mu isezerano rishya babandi bose bahagurukiye kurwanya intumwa Imana yabaga itumye muri buri gisekuru
abo ngabo bakarwanya iyo ntumwa ya buri gisekuru abo nabo bazarimbuka abo nabo bararimbutse ndetse n'abazahaguruka mu gisekuru cyo rekomeza imfuruka bagahagurukira kurwanya gahunda y'Imana yo mu gisekuru cyo rekomeza imfuruka abo nabo bazarimbuka kandi byo ngibyo no kubera ko aho ari ahantu hakomeye cyane mu buri bibanga wa Kristo kandi aho ngaho nta ugomba kuhinjira ngo ahakorere ubukozi bwe aherahera cyane ngo abe ari umuntu wari wese ngo abe yagerageza kuhazana ubusobanuro bwe ku giti cye kubera ko aherahera cyane harwa rusengero rwa Mose ndetse n'urusengero Salomo yubatse hinjiraga gusa umutambyi mukuru kandi akahinjira inshuro imwe mu mwaka igihe Mose yabaga hari nawe igihe yari akiriho yarahinjiraga ariko nta wundi wahinjiraga rero no mu rusengero uri mu ijuru ushobora kuhakorera ubukozi ni Kristo wenyine igihe yazutse akazamurwa akajya mu ijuru kugira ngo asoze ubukozi bwo kwingingira buri wese ugize umubiri w'ibanga wa Kristo ufite izina ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama nta wundi ushobora gukorera ubukozi bwe aho aherahera cyane w'urusengero ruri mu ijuru keretse umutambyi mukuru nawe agendeye kuri gahunda y'ubutambyi ya Melikisedeki ari we wakomeje iteka ryose gukorera ubukozi bwe mu ijuru mu rusengero ruri mu ijuru rero muriyumvira uburyo mu mubiri w'ibanga wa Kristo Kristo yakomeje kugenda akora ubukozi muri buri gisekuru ajya mu kindi gisekuru anyuze mu ntumwa ya buri gisekuru aho nahera ariko kuri uyu munsi wa nyuma Yesu Kristo mwuka wera azaba arimo akorera ubukozi bwe aherahera cyane nk'umutambyi mukuru mu buryo bwa gitambyi bwa Melikisedeki kandi nanone azaba hari nk'umwami w'abami n'umutware utwara abatware akora umurimo wo kwisubiza ibyo byose rero ibyo byose bizabera aherahera cyane nk'urusengero rwe rwo mu mwuka ndetse ibyo no kugira ngo hakorwe umurimo ujyanye n'uyu munsi wa nyuma kugira ngo intore z'Imana yaba bagiye bo mu bisekuru byatambutse bazuke bari mu mibiri iteka ryose maze natwe bariho turi bazima duhere ko duhindurwe muri kino gihe cy'iherezo rero ni Yesu Kristo ni ukora umurimo ujyanye umurimo we ujyanye no kuri uyu munsi wa nyuma akawukorera mu gisekuru cy'ibere komeza imfuruka muri disipansasiyo aricyo gihe kigari cy'ubwami ibyo rero bikorerwa hehe ahera hahera cyane niyo mpamvu kugira ngo ubone ibyaberagaho byagusabaga kubanza ukarenga wa mwenda wari ukingirije hahandi ahera hahera cyane ukinjira muri rya rembo ryinjira ahera hahera cyane rero mwumvise uburyo mu ijuru uburyo urugi rwakingutse Yohana abona urugi rukingutse nka kwa kundi umutambyi iyo yinjiraga ahera hahera cyane byagendaga bite nk'iyo hagira umuntu washoboraga kuba ari inyuma y'umutambyi akarebayo igihe umutambyi yakinguragayo yinjiyeyo akabona umutambyi akinguye ya rido cyangwa se yanyegamo ariyo yinjiraga ahera hahera cyane wabaga muri inyuma yashoboraga kuba yabona urugi rukinguye kandi akaba yanabona isanduku y'isezerano akaba yanahabona intebe y'ihongerero iri ku isanduku y'isezerano ariyo ikikijwe n'abakerubi babiri bazahabu akanabona Imana iri mu mucyo wa Shekina iri hejuru y'intebe y'ihongerero rero Yohana igihe yabonye urugi rukinguye mu ijuru yarazamutse yinjirira muri iryo rembo nuko amaze kwinjira abona intebe y'ubwami ariyo yari ishinzwe mu ijuru nuko aho yabonye intebe y'ubwami y'Imana yari iraho aho naherahera cyane ariho Imana yicaye ku ntebe yayo y'ubwami rero muriyumvira uburyo ibyo byose biri mu ijuru Imana yakomeje kugenda ibyerekanira mu ngando Mose yubatse ndetse n'urusengero Salomo yaje kubaka kandi ibyo byose byakomeje kugenda bisohorezwa mu biremwa abantu mu rusengero rwo mu mwuka rw'umwami Yesu Kristo kuva mu gisekuru cyangwa mu kindi gisekuru ibyo byakomeje kugenda bisohorezwa mu bice bitandukanye by'urusengero rw'Imana
ari rugo ruri mu ijuru rero muri kino giye cyerezo n'ikiye gice cy'urusengero noneho mu rusengero ruri mu ijuru aho Imana izaba irimo isoreza no mu isi ariko ibisoreza mu biri mw'abantu mu muribanga wa Kristo mu itoro ry'umwami Yesu Kristo rero azaba arimo bisoreza mu biri mw'abantu asoreza muri bo ahera ahera cyane urusengero ruri mu ijuru rero tubashije kwiyumvira ubwira uburebana n'ubugingo ubwira ubw'ubugingo ni nirembo ry'ubugingo ariyo amahitamo ya muntu ndetse twumvise uburyo itoro ry'umwami Yesu Kristo kuri uyu munsi wa nyuma rizaba ririmo ryakira rifite kandi ryizeye ubutumwa bwiza bw'ubwami ari bwo butumwa buvuga ukuza kwa kabiri kwa Kristo maze bityo itoro rizaba ririmo ryakira kwizera ko kuzamurwa kwizera kuresha kuzamurwa no guhindurwa kuri uyu munsi wa nyuma hamwe rero n'iryo rembo ry'ubugingo itoro ry'umwami Yesu Kristo ari cyo gisekuru cy'ubugingo igisekuru cy'ibereko n'imfuruka ni igisekuru cy'urukundo rw'Imana kubera ko urukundo rw'Imana angamo byumve urukundo rw'Imana ruri mu bugingo kandi ruturuka mu bugingo urukundo urukundo rwa kimuntu rwo rukomoka mu mwuka ruturuka mu mwuka ruturutse mu irembo rimwe muri ayo marembo y'umwuka rero twumvise uburyo mu gisekuru cy'urukundo rw'Imana twumvisemo uburyo aho hari amasezerano y'Imana ajyanye n'iki gihe cyerezo ndetse aho ngaho twanumvise uburyo binyuze mu irembo ry'ubugingo bw'itoro ry'umwami Yesu Kristo ari ryo rembo ry'ubugingo bw'itoro ry'umwami Yesu Kristo iryo ni irembo ari bwo bukozi bwo bw'igisekuru kibere komeza imfuruka kubera ko ubugingo bw'itoro ni igisekuru kibere komeza imfuruka igisekuru cy'urukundo rw'Imana nuko rero nkuko umwuka w'itorero ari mu gice cy'ahera ubugingo bw'itorero ni ahera hahera cyane kurwo rusengero rwo mu mwuka nuko rero mwiyumviye uburyo binyuze muri iri rembo irembo amahitamo ya amahitamo y'itorero ry'umwami Yesu Kristo mu gisekuru cy'ibikomeza imfuruka niho haje niho hinjira ijambo ryera ry'Imana rikinjira mu gisekuru cy'ibikomeza imfuruka ni nka kwa kundi binyuze mu bukozi bwo ku munsi wa nyuma aho niho twakirira ijambo ritavangiye ry'Imana tukemera tukakira tukizera iryo jambo ritavangiye na gato kuri uyu munsi wa nyuma mu gisekuru kibuye rikomeza imfuruka ibyo ni itoro ry'umwami Yesu Kristo nk'umubiri w'ibanga ugizwe n'abizera nanone kandi abo nk'abantu ayo ni amahitamo y'ubugingo bwacu aho niho twakirira ijambo kubera ko buri muntu wese nk'umuntu ku giti cye afite amahitamo ye ku giti cye rero mwumvise uburyo amahitamo aya mahitamo niwo mwenda ukingirije cyangwa se irembo riri hagati y'umwuka wawe n'ubugingo uwo mwenda cyangwa se iryo rembo niryo riba rigomba gutambuka kugira ngo haboneke ijambo ko ryinjira mu bugingo bwawe rero twumvise uburyo muri ayo mahitamo ya muntu ibyo ni bya bindi bigereranywa n'umwenda cyangwa se irembo ry'urusengero ari byo bishushanya Kristo nanone rero twarimo twiyumvira ubu bwiru buvuga ubugingo bwerekana ubwiru bw'ubugingo bw'umuntu ndetse n'amahitamo y'ubugingo bw'umuntu rero twebwe ubu ngubu turiho mu gihe cy'ubwiza cyane kuruta ibindi bihe byose kubera ko turi mu gihe cy'ubugingo bw'itorero ry'umwami Yesu Kristo turiho mu gihe ubwo Imana irimo irazana mu buryo butaziguye mu bugingo bw'itorero ry'umwami Yesu Kristo ijambo ryayo
kugira ngo habeho guhindurwa uguhindurwa k'umubiri ari byo yasezeranije asezeranya buri wese mu bagize umubiri w'ibanga wa Yesu Kristo rero hakenewe uguhindurwa k'umubiri ufatika kuri uyu munsi wa nyuma kugira ngo urokoke ibihano by'Imana bigiye kuzira uyu mubumbe w'isi kandi uko guhindurwa kw'imibiri yacu byo biri bugufi cyane kugeza ubwo mu mwanya uwo ari wo wose uwa nyuma w'umuntore z'Imana yakwinja mu mubiri w'ibanga wa Kristo maze yakuzura umubiri w'ibanga wa Kristo mu gisekuru cyo rikomeza imfuruka maze Kristo agahera ko agahaguruka aho ari ingingira mu rusengero ruri mu ijuru kugira ngo ahereko yinjire mu mwuzuro we mu rusengero rwe rwo mu mwuka ariho mu itorero rye kuri uyu munsi wa nyuma nuko ubwo nibwo abapfiriye muri Kristo bazazuka bari mu mibiri y'iteka ryose maze natwe abariho turi bazima tuzahera ko duhindurwe rero mwiyumviye umugisha ukomeye cyane itorero ry'umwami Yesu Kristo rifite muri kino gihe cyerezo gumana n'ijambo igitabo cya 17 isomo rya 10 uyu mwanya ni tuvuga ibyo tuzi kandi n'ibyo twumvise muri bibiliya yose dushobora kubona ko imana yohereje ba mesaje bayo kuva mu gihe ngo ujya mu kindi abahanuzi bayo kandi bo bavuze ibyo babaga bumviye ku mana kuko imana ishyira mu kanwa kabahanuzi ba ijambo ryayo nk'uko byanditse mu gutegeka kwa 2:18 umurongo wa 15 ugakomeza dusome cyanditswe cy'ingenzi cyane aho imana ishyira ijambo ryayo nk'uko ibitwereka kandi aho tugomba kumvira ijwi ry'Imana kuva mu gihembwe ujya mu kindi gutegeka kwa 2:18 ugakomeza haravuga ati uwiteka Imana yawe izabahagurukiza umuhanuzi umeze nkanjye ukomotse hagati muri mwe muri bene wanyu azaba ari we mwumvira bizakubera rwose nk'ibyo wasabiye uwiteka Imana yawe kuriho kuri wa munsi w'iteraniro uti singongere kumva ijwi ry'uwiteka Imana yanjye cyangwa kubona umuriro mwinshi ntazapfa Uwiteka aramubwira ati ibyo bavuze babivuze neza nzabahagurukiza umuhanuzi umeze nkawe ukomotse muri bene wawe nzashyira amagambo yanjye mu kanwa ke ajya ababwira ibyo mutegetse byose Imana ishyira ijambo ryayo mu kanwa k'abahanuzi abayohereje muri buri gihe uko niko umuntu ashobora kumva ijwi ry'Imana rivuzwe ubutumwa buvuzwe bujyanye n'igihe umuntu yemerewe kubamo kandi utazumvira amagambo yanjye wazavuga mu izina ryanjye nzabimuhora iyi Imana yohereje umuhanuzi mesaje w'igisekuru cyangwa we dispensation imushyira mu ijambo ry'icyo gihe kuri abantu bose mu kanwa k'uwo muhanuzi rero ni Imana ivugira ijambo ry'icyo gihe ku bantu b'icyo gihe nuko bityo abemeye uwo muhanuzi bagahabwa umuhanuzi bakabona umugisha kuko wemera umuhanuzi kuko ari umuhanuzi azabona ingororano Matayo 10:41 ariko abanze kumva ubutumwa bwe Imana iravuze iti nzabibahora no kuvuga ngo Imana izaryoza umuntu wese ndetse umuntu akanatakaza uburenganzira ku bugingo bw'iteka kuko atumvise ijwi ry'Imana rije riturutse umuhanuzi mesaje uwo Imana yohereje muri icyo gihe mutagatifu Petero aya magambo yasubiyemo avuga ko Imana ivugira kuko yabivugiye muri muhanuzi Mose ibyakozwe n'intumwa igice cya 3:18-23 mutagatifu Petero yaravuze ati utazumva Imana izamurandura mu bantu ni ukuvuga ngo azabatakaje uburenganzira bwo kubaho iteka ryose uwo muntu noneho rero
deka turebe n'igihe umwana w'Imana yaje turabona ko nawe yari umuhanuzi ndetse uruta abandi bahanuzi bose kuko mu kanwa ndetse no mu mitima y'abahanuzi b'Imana yohereje niho Imana ishyira ijambo ryayo ubutumwa bwayo bujyanye n'icyo gihe ndetse icyo gihe Imana yohereje umuhanuzi kuko umwami Imana Yehova ntakizigera ikora namba itabanjije guhishurira mbere abagaragu bayo b'abahanuzi niko bivugwa muri Amosi igice cya gatatu umurongo wa karindwi noneho turimo turabona ububwiru aho Imana ishyira ijambo ryayo kubw'abantu Imana irishyira mu kanwa no mu mutima w'umuhanuzi ari wubuje yatumwe n'Imana kandi we ababyumvise biturutse ku Mana yumva Imana ijwi ry'Imana noneho akaza abitangariza abantu ibiremo abantu nuko igihe avuze iryo jambo aba ari ijwi ry'Imana hagati mu biremo abantu riba rimo ritanga ubumenyi byo abantu bagomba gusobanukirwa muri icyo gihe kandi Imana biciye mu bahanuzi ihishura ibintu byose bijyanye n'icyo gihe kuko umwami Imana Yehova nta na kimwe izakora itabanje mbere guhishura amabanga yayo iyahishuriye bagaragu b'abahanuzi rero dufite urugero rw'umuhanuzi Noa uwo niwe wari watumwe n'Imana kandi muri w'Imana imwe yari yashize ijambo ari we Imana yamuhishuriye ibyo yari igiye gukora muri icyo gihe kandi icyo cyari ikintu cy'akaga cyane kizibiremo abantu kwari ukurimbuka kw'ibiremo abantu barimbuwe n'umuzuri rero nta wundi wari uzi ko ibihano biturutse ku Mana bigiye kuza ibyo bihano by'Imana by'umuzuri keretse gusa umuhanuzi Noa ari we wabihishuriwe n'Imana ibigiye kuza kuko nta na kimwe Uwiteka Yehova azakora mbere atabanje kubihishura guhishurira amabanga y'abagaragu b'abahanuzi uyu muhanuzi yakomeje gutanga ubumenyi bw'iby'Imana ari igihe gukora muri icyo gihe ndetse atanga n'ubumenyi bw'uburyo bwo gucika ibyo bihano biturutse ku Mana uburyo bwo gucika kwari ukwinjira muri ubwo bwato bunini Nowa yarimo yubaka kuko Imana yabwiye Nowa ngo yubake inkuge nini cyane kuko yari igiye gutsemba abantu batsembesheje umwuzure uburyo bwo gucika gusa bwarubwo nuko rero murumva namwe ko Nowa n'umuryango we nibo gusa babashije kwizera ubutumwa bwahishuriwe Nowa abandi bantu bose ntibizeye habe no kuruha abana birabukwa ngo babibone ntibanihana ibyaha byabo igihe umwuzure waje warabatwaye bose keretse Nowa gusa n'umuryango we nibo barabizera Imana kandi abo nibo batambiraga Imana ibitambo byabo by'amatungo kubw'ibyaha kugira ngo batwikire ibyaha byabo n'amaraso y'ibyo bitambo noneho dushobora kumva ko uburyo mu gihe cya Nowa ijwi ry'Imana ryari rihe muri icyo gihe mu muhanuzi witwa Nowa kandi yarimo ahishura ibintu bigiye kuba vuba muri icyo gihe ko byari iherezo ndetse cyari igihe cy'iherezo cy'abantu b'icyo gihe babanjirije umwuzure noneho muri buri gihe ubwo Imana yohereje umuhanuzi haba hariho ikintu gikomeye Imana igomba kumenyesha ibiremwa abantu byose kandi biciye muri uwo muhanuzi niho abantu bumvira ijwi ry'Imana buri gihe ijwi ry'Imana ryahoze rigaragarira he mu bahanuzi be niyo mpamvu dufite Bibiliya kuko niyo yakomeje kubaho kubera ko Imana yigaragarije mu bahanuzi bayo ndetse biciye muri abo bahanuzi nuko nabo bakabwira ibiremwa abantu bakababwira ibi bintu byose bikubiye muri Bibiliya noneho rero dushobora kumva ko ndetse na Yesu ubwe yari umuhanuzi umuhanuzi mukuru cyane biciye muri we Imana yamuvugiragamo ibyo ni byo intumwa mutagatifu Pawulo atubwira mu rwandiko yandikiye Abaheburayo igice cya mbere umurongo wa mbere kugeza kuwa kabiri kera Imana yavuganiye n'abasogokuruza mu kanwa k'abahanuzi mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi naho murumva mu buryo butandukanye mu gihe cyatambutse kera Imana yavuganye n'ishyanga ry'Abaheburayo biciye muri bande mu bahanuzi
akomeje ahavuga ati naho muri iminsi y'imperuka yavuganiye natwe mu kanwa k'umwana wayo ni ukuvuga ngo biciye muri Yesu Kristo uwo yagize umuraga wa bose kandi uyu niwe yaremesheje univers isi n'amasanzure yose noneho Imana yakomeje kuvugira muri Yesu Kristo guhera icyo gihe mu ishyanga ry'abaheburayo nuko kuko yavugiye mu bandi bahanuzi nanone nabo bakabwira abaheburayo kuko ubwo ni bwo buryo Imana ivugiramo ibwira ibiremwa abantu icishije ijwi ryayo mu bahanuzi yabaga yohereje iyo niyo mpamvu umwami Yesu Kristo w'ubwe yari umuhanuzi ukomeye cyane niwe uruta abahanuzi bose bakandagiye kuri uyu mubumbe w'isi niyo mpamvu biciye mu bahanuzi abo bose niko bumvagamo ijwi ry'Imana ndetse nuko yabashaga kubwira ishyanga ry'abaheburayo iyo niyo mpamvu Yesu Kristo asengera abigishwa be yaravuze ati Yohana 17:17 data ubereshe ukuri ijambo ryawe ni ukuri Yohana 17:18 ndetse kandi yaravuze ati nabahaye ijambo ryawe bo bararyemeye 17:18 Yohana none dushobora kubona ko Yesu muri we harimo ijambo rya data wo mu ijuru ririmo rivugwa ribyirwa ishyanga ry'abaheburayo noneho rero uko mutagatifu Paul yabivuze murumva namwe mu magambo ye harimo ukugwishurirwa kwaturutse ku Mana ko Imana yavuze ariko ko ariyo yavugiraga mu bahanuzi abo yabaga yohereje ndetse ubariyemo na Yesu hagati mu bahanuzi bakomeye b'Imana nk'umuhanuzi ukomeye cyane uruta abahanuzi bose noneho twebwe mu kubona uburyo ki Imana yavugiye mu bihembwe bitandukanye nuko ibwira ibiremwa abantu cyane cyane abaheburayo byahoze ari mu buryo yoherezaga abahanuzi ubariyemo na Yesu Kristo ndetse na nyuma y'ibihe bitandukanye by'itorero rya Yesu Kristo Imana yakomeje kuvugisha itorero ryayo biciye mu ntumwa za Yesu bigitangira nuko hanyuma biciye muri ba mesaje barindwi aribo ndetse mutagatifu Paul niwe wabaye uwa mbere muri bo naho muri iki gihe cy'iherezo Yesu Kristo mu gitabo cy'ibyahishuweho aratubwira ati mu gice cy'ibyahishuweho na 22:16 jewe Yesu ntumye marayika wanjye guhamiriza mwebwe ibyo ku ubwa matorero Yesu Kristo avuze ko yohereje marayika we kugira ngo atange ubuhamya bw'ibyo bintu byose ku matorero yose uyu marayika mesaje niwe muhanuzi wa nyuma mesaje wa nyuma uwo Yesu Kristo atumye mu itorero ry'umwami Yesu Kristo biciye mu uyu Yesu Kristo yohereje uguhishurwa kose kwa Imana ndetse n'ibintu byose ibyo Yesu Kristo ashaka ko itorero rye rimenya niyo mpamvu avuze ati jewe Yesu ntumye marayika wanjye guhamiriza mwebwe ibyo byose ku matorero yose uyu marayika mesaje umuhanuzi mesaje ku munsi wa nyuma azaba hari uyu ni woherejwe n'umwami Yesu Kristo mu yandi magambo ni igikoresho cya Yesu Kristo kugira ngo agikoreshe abwira itorero rye biciye muri uyu muhanuzi mesaje witwa marayika w'umwami Yesu Kristo iyo niyo mpamvu uguhishurwa kose kwa Kristo kuza kwitorero rye muri marayika we mesaje kandi no mu byahishuwe igice cya mbere umurongo wa mbere kugeza ku wa gatatu haravuga ngo ibyahishuwe na Yesu Kristo ibyo Imana yamuhereye kugira ngo yereke imbata ze ibikwiriye kuzabaho vuba agatuma marayika we nawe akabimenyesha imbata ye Yohana biciye muri nde uguhisha kwa Yesu Kristo kuje muri nde muri marayika w'umwami Yesu Kristo kandi biciye muri uyu marayika mesaje wa Yesu Kristo niho yihishurira ku itorero rye kugira ngo ariho ubumenyi bw'ibintu byose bigomba kubaho vuba nk'uko isezerano rye rigaragara mu byahishuwe igice cya kane umurongo wa mbere hagati muri uwo murongo haravuga ngo kandi
ijwi nabanje kumva mbere rimeze nk'iry'impanda rivugana nanjye yimbira ati zamukuze hano nkwereke ibikwiriye kuzabaho hanyuma y'ibyo byose ibintu bigomba kubaho hanyuma y'ibyamaze kuba mu bihe birindwi ibihembwe bitorero birindwi by'abanyamahanga noneho rero ibintu bigomba kubaho muri iki gihe cy'iherezo aricyo twe turimo we yasezeranije ko ibyo bintu azabimenyesha abazazamuka bose aho wa ari ndetse niyo Yesu Kristo umwuka wera ari ku munsi wa nyuma yigaragaza ari mu itorero rye mu gisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka kandi aho niho yigaragariza abicishije muri marayika we mesaje kugira ngo atange ubumenyi bw'ibi bintu byose bigomba kubaho vuba muri iki gihe cy'iherezo. Iyo niyo mpamvu mu byahishuwe 22 kuri 6 gakomeza havuga ati arambwira ati ayo magambo nayo kwizirwa nayo kuri kandi umwami Imana itegeka imyuka y'abahanuzi yatumye marayika wayo kwereka imbata zayo ibikwiriye kubaho vuba. Ninde yohereje marayika we mesaje kuki kugira ngo atange ubumenyi bw'ibintu bigomba kubaho vuba. Marayika we mesaje ninde niwe muhanuzi wa nyuma mesaje w'Imana yohereje ku itorero ry'umwami Yesu Kristo ndetse no kubaheburayo mu yandi magambo niwe wa nyuma Imana yohereje ku biremwa abantu bose. Uyu ni umuhanuzi wa dispensation igihe kinini. Uyu niwe muhanuzi wa nyuma wa dispensation w'Imana yohereje ku isi imutumye ku biremwa abantu bose. Uyu ni marayika w'umwami Yesu Kristo. Uyu ni umuhanuzi wa nyuma uw'Imana itumye ku biremwa abantu. Iyo niyo mpamvu muri uyu muhanuzi haje ukugaragazwa kwa Yesu Kristo. Aha uyu ni we uzana ugusobekerana kw'intare n'intama ntare y'umuryango wa Yuda n'umwana w'intama w'Imana. Uyu muri marayika mesaje ni igikoresho cya Yesu Kristo biciye muri we Yesu Kristo yigaragarizamo muri iki gihe cy'iherezo kandi biciye muri uyu mesaje niho azatubwira aduha ubumenyi bw'ibintu byose bigomba kuba uko bikurikirana muri iki gihe cy'iherezo biciye muri uyu marayika mesaje uguhishura Yesu Kristo kose kuzemo kuri iki gihe cy'iherezo kuri uyu munsi wa nyuma iki 2007 biciye muri uyu marayika mesaje muri we nimwo Yesu Kristo yitwikira mu mubiri w'umuntu akihishamo ndetse biciye muri uwo mubiri akihishurira itorero ryo ku munsi wa nyuma kubera ko uguhishurwa kose kugomba kuza k'umuhanuzi nuko uyu muhanuzi nawe akabiha abantu b'Imana kugira ngo bityo abantu bumve ijwi rya Kristo ijwi ry'Imana aduha ubumenyi bw'ibintu byose bigomba kubaho vuba kuri uyu munsi wa nyuma kandi aje arimo avuga ibyo we azaba yamaze kumva na Yesu Kristo kandi ibyo ni byo bazamenya ibyo yamaze kumva na Yesu Kristo nawe akabimenyesha abana b'abahungu n'abakobwa bose b'Imana bazaba bariho muri iki gihe cy'iherezo kandi we azagaragara arimo avuga ibijyanye n'ibyo tuzi n'ibyo twumvise kandi azaza arimo avuga bijyanye n'ijambo ry'Imana isezerano rijyanye n'iki gihe cy'iherezo. Ayo masezerano niyo twasomye nayo twumvise mu gihe yarimo abwirizwa noneho haje uyu muhanuzi mesaje witwa marayika w'umwami Yesu Kristo atumwe na Yesu Kristo aduha ubumenyi bw'ibi bintu byose bigomba kubaho vuba muri iki gihe cy'iherezo. Murumva uyu marayika w'umwami Yesu Kristo aje atanga ubuhamya bw'ibi bintu byose aravuga ngo arambwira ati aya magambo nayo kwizerwa kandi nayo kuri umwami Imana itegeka imyuka y'abahanuzi yatumye marayika wayo kugira ngo yereke abagaragu be ibintu bigomba kubaho vuba aje atanga ubumenyi bw'ibintu bigomba kubaho vuba kuko uyu ni umuhanuzi mukuru
ukomeye umuhanuzi wa dispensation aje asizwe n'umwuka wa Yesu Kristo no kuvuga ngo asizwe n'umwuka wera aje afite kashe y'Imana nzima uwo n'umwuka wera aje avuga ibihwanye n'ibyo tuzi twumvise biciye muri Bibiliya ibi nibyo aje arimatubwira muri iki gihe cy'iherezo kandi akatumenyesha n'ibindi bigiye kubaho muri iki gihe cy'iherezo ndetse mu yandi magambo Kristo muri we aje yigaragariza muri we anahamagara kusanyiriza hamwe intore ze zose akoresheje ijwi rikomeye ry'impanda ari ryo Kristo yavuze muri Matayo 24 umurongo wa 31 aho naho tubwira muri uburyo bukurikira nuko ubwo nibwo ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizabonekera mu ijuru namuko yose yo mu isi nibwo azaboroga abonye umwana w'umuntu aje ku bicu byo mu ijuru afite ubushobozi n'ubwiza bwinshi azatumisha abamarayika be ijwi rirenga ry'impanda bazateranye intore ze mu birere binihereye ku mpera y'ijuru ukageza iyi mpera yayo ku itariki 28 mu gihumbi 1963 hagaraye iki gicu cy'ubwiza cy'ubwiru iki gicu cy'ubwiru ntabwo ari ikindi ahubwo iki ni ikimenyetso mu kirere cyari cyarasezeranijwe na Yesu Kristo ko ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizagaragara ku ijuru niko Yesu Kristo yavuze kandi ubwo nibwo bazabona umwana w'umuntu aje mu gicu azanye n'abamarayika be nuko agahera ko yitura umuntu wese ibihwanye n'ibyo yakoze Matayo 16:27 ruka 21:27 ko ni ukuvuga ngo Kristo yatubwiye kukuza ko umwana w'umuntu aje mu cyubahiro cya se azanye n'abamarayika be urabona muri Matayo 24 hari abangono niho ubwo nibwo ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizagaragara ku ijuru noneho amoko yose yo ku isi azaboroga abonye umwana w'umuntu aje mu gicu cyo ku ijuru afite imbaraga n'icyubahiro cyinshi noneho aha iki gicu ni ubwiru kuko ubushakashatsi ntibwamenye icyo iki gicu icyo ari cyo kuko cyari kihejuru cyane ku birometero 41.8 muri icyo kirere muri ubwo butumburuke ntabwo habaho umwuka ukonje igihu n'agacu kuko aho ntabwo habaho uwo mwuka ngo ukore iki gicu icyo gicu rero ni ubwiru niko Revera William Branham ntiyavuze kuza kwa kabiri kwa Kristo yavuze ngo muri icyo gihe hari abamarayika barindwi b'ibihe birindwi by'itorero ariko harimo n'undi marayika utarusa nawe utameze nkabo ariwe marayika w'isezerano marayika wa Yehova wa wundi w'abatuye abaheburayo akoresheje umuhanuzi Mose abajyana mu gihugu cy'isezerano mu gihugu cya Isirayeli nuko abashyira aho noneho rero dushobora kumva ko muri iki gikorwa gikomeye cyane mbere yakoresheje umuhanuzi Mose nk'imyaka 40 hanyuma akoresha Yoshua ari we wari umugaragu wakoreraga Mose niwe winjije ishanga ry'abaheburayo mu gihugu cy'isezerano hanyuma yuko umuhanuzi Mose yari amaze kugenda no kuvuga ngo yari yamaze gupfa umubiri we w'inyamaru wapfuye noneho turabona ko uyu marayika w'isezerano biciye mu muhanuzi Mose ndetse biciye no mu muhanuzi Yoshua yabajyanye mu gihugu cy'isezerano igihugu cya Isirayeli uyu marayika wenyine ubwe yabaye umubiri atura hagati mu biremwa abantu baramumenya ndetse yitwa izina Yesu niwe wakoze umurimo wo gucungura ku musaraba i Kaluvari yishyiraho ibyaha byacu atwezaho ibyaha byose akoresheje amaraso y'agaciro naho muri iki gihe cy'iherezo uyu marayika w'isezerano ubwe marayika wa Yehova niwe wagaragaye muri iki gicu cy'ubwiru hamwe n'abandi ba marayika ba mesaje barindwi ibihembwe birindwi by'itorero ry'abanyamahanga iki gicu
ndetse intego zo kuza kwa kabiri kwa Kristo nawe yakijyanywemo William Marion Branham ahari abandi bamarayika message bose ba Yesu Kristo aba nabahanuzi barindwi ba message barindwi bitorero bibihe birindwi byitorero rya Yesu Kristo ndetse aha hariho na marayika w'isezerano marayika wa Yehova aha ari we Yesu Kristo ubwiye mu miri wa Teofaniya uko ni kwa sora isezerano yo kuza k'umwana w'umuntu birimo bigaragarira mu kirere ku ijuru ukuza k'umwana w'umuntu byagaragaye ku itariki 28/1963 nuko hanyuma arabanga azatumisha abamarayika be ijwi ry'impanda rihamagara rikusenyezamo intore ze aba bamarayika b'umwana w'umuntu nibo bazabahamagara bagakusanyirizamo intore z'imana ubwo ni ubukozi bwa Mose na Eliya ubukozi bw'imyera ibiri buzaba burimo bwigaragariza aha ku isi mu bukozi bwo ku munsi wa nyuma kugira ngo buhamagare kandi bukusanyirizamo intore z'imana mbere habanza yakusanywa intore z'umuhagati mu banyamahanga abo ni abana b'abahungu n'abakobwa b'imana nuko hanyuma yaho hahamagarwa intore zo mu ishyanga ry'abaheburayo bo ni 144,000 Heburayo muri buri muryango 12,000 abo nabo bazumva ijwi rya Kristo biciye muri message wa Yesu Kristo muri marayika wa Yesu Kristo nuko baza bazemera ubutumwa nuko nabo bazinjira muri gahunda y'Imana muri gahunda y'ubucunguzi noneho twarimo twumva uburyo ijwi rya Kristo marayika w'isezerano rizaba arimo ryigaragariza aha ku isi muri iki gihe cy'iherezo noneho iyo niyo mpamvu marayika utari umeze kimwe n'abandi araje niyo mpamvu aje marayika ukomeye wamanutse avuye mu ijuru aje yigaragariza muri marayika we mu muhanuzi mesaje mu kanwa ke no mu mutima w'uyu marayika hashyirwamo ibi bintu byose bigomba kubaho vuba muri uwo marayika w'umwami Yesu Kristo atanga ubutumwa bwe abuha abana bose bahungu n'abakobwa b'Imana kugira ngo ababwire ubwo butumwa nuko bityo bahishurira ibintu byose uko bizagenda bikurikirana vuba bidatinze nuko bityo turonke kwizera kuduhesha guhindurwa no kujyanwa mu rugo rwa Data wo mu ijuru mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama ni ukuvuga ngo ni ukuzamurwa izamurwa mu kirere kugira ngo twakire umwami mu bicu mu kirere uko ariko tuzabana n'umwami iteka aho mu batisanike ba mbere 4:17 igihe abapfuye bizeye Kristo nyamara kuzuka nako twahinduwe none icyo gihe tuzaba dufite twese imibiri y'iteka yahawe ubwiza yahawe ikuzo iyo Kristo yadusezeranije twebwe twese ndetse n'abapfuye bizeye Kristo noneho ubwo nibwo tuzamubona ubwe ari mu mubiri we wahawe ubwiza kuko natwe tuzaba dufite imibiri yahawe ubwiza nk'uko we yayidusezeranije twebwe twese iyo niyo mpamvu ari ingenzi cyane muri iki gihe cy'iherezo kuba urimo wumva ijwi rya Kristo riciye muri marayika we mesaje aduha ubumenyi bw'ibi bintu byose uko bizagenda biba bikurikirana vuba muri iki gihe cy'iherezo kugira ngo bityo turonke ubumenyi bw'ibi bintu byose bityo tubashe no kwitegurira guhindurwa no kuzamurwa muri iki gihe cy'iherezo marayika w'umwami Yesu Kristo muri kino gihe cy'iherezo azaba ameze ate hagati muri mwe abantu azaba arimo avuga neza ibihwanye n'ibyo tuzi ndetse n'ibyo twumvise kuri njye ryari ihirwe rikomeye cyane kuba ndi kumwe namwe mbaha ubuhamya bw'ibi bintu byose nk'uko byasezeranijwe ko bizaba muri iki gihe cy'iherezo kandi aho niho tuba turimo twumvira ijwi rya Kristo biciye muri marayika we mesaje atubwira ibintu byose bigomba kubaho vuba muri kino gihe cy'iherezo ndetse anatubwira atyo neza bihwanye n'ibyanditswe mu ijambo ry'Imana aduhishurira ubu buhanuzi bwose bujyanye n'iki gihe cy'iherezo ndetse hamwe n'uku guhishurirwa ko kuza kwa kabiri kwa Kristo nk'intare y'umuryango wa Yuda nk'umwami w'abami n'umutware utwara abatware mu murimo wo kwisubiza ibye uko niko intore zose z'Imana zihamagarwa kandi zigakusanyirizwa hamwe muri iki gihe cy'iherezo kubera ko marayika w'umwami Yesu Kristo azaba arimo avuga ibihwanye neza n'ibyo tuzi ndetse n'ibyo twumvise uko niko azaba arimo aduhishurira ubuhanuzi bwose bujyanye
niki gihe cy'iherezo none habi imana bose bazumvijwe iry'imana bazavuga bati ibi nibyo nge nari ntegereje kandi imana izabongerera gusobanukirwa kugira ngo babashe gusobanukirwa ibintu byose ibyo marayika w'umwami Yesu Kristo azaba arimo avuga ari byo Kristo azabishyira mu mutima ndetse no mu kanwa ke nuko we azavuga ibintu byose ibyo Yesu Kristo azamutegeka ngo abibwire ishyanga rye itorero rye ndetse nyuma ngo abibwire n'abaheburayo umuntu wese ufite izina rye ryanditswe mu ijuru mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama azumva ijwi ry'umwami Yesu Kristo biciye muri marayika we mesaje kandi azaronka kwizera kumuhesha guhindurwa no kuzamurwa muri iki gihe cy'iherezo kuri iyo ryari higwe rikomeye cyane kuba nari ndi kumwe namwe muri uyu mwanya mbaha ubumanya ubuhamya ubuhamya bw'isomo ryacu tuvuga ibyo tuzi ndetse n'ibyo twumvise icyamba imigisha myinshi ya Yesu Kristo marayika w'isezerano ikaba kuri mwe mwese no kuri jye nanjye vuba bidatinze umubare w'abagize intore z'Imana wuzure vuba bidatinze abapfuye bizere Yesu Kristo bazuki bari mu mibiri y'iteka natwe abariho turi bazima duhindurwe nuko tujyanwe mu rugo rwa Data wo mu ijuru mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama muri iki gihe cy'iherezo mu izina ry'iteka ry'umwami Yesu Kristo amen kandi amen gumana n'ijambo igitabo cya 17 dutahure tumenye ijwi rya Kristo kuri uyu munsi wa nyuma ijwi rya Kristo rizaba rimo rivuga iki muri iki gihe cy'iherezo reka turebe en las escrituras mu byanditswe la voz ijwi de Cristo ya Kristo prometida para hablar yasezeranijwe ko azaribwiza abana be ku munsi w'umwana no kuvuga ku munsi wa nyuma ari cyo kinyagihumbi cya 7 mu byahishuwe igice cya mbere umurongo wa 10 na 11 haravuga intumwa Yohana iravuga ku munsi w'umwami wacu nari ndi mu mwuka inyuma yanjye numva ijwi rirenga nk'iry'impanda rivuga riti ndi Alpha na Omega uwa mbere n'uw'iherezo Alpha na Omega ni umukundwa wacu umwami Yesu Kristo iri ni ijwi rya Yesu Kristo ku munsi wa nyuma mu kinyagihumbi cya 7 umunsi w'umwami abwira abana babwira itorero rye ababwira nk'uko we yabisezeranije kuko ari ijwi rikomeye ry'impanda iri ni ijwi rya Kristo ibi ni ukutubwira ngo ni ubutumwa bw'igihe kinini bwa dispensasiyo ijwi rikomeye ry'impanda ubutumwa bwiza bw'ubwami aribwo buvuga cyane kuza kwa kabiri kwa Kristo nk'intare y'umuryango wa Yuda nk'umwami w'abami n'umutware utwara abatware mu murimo wo kwisubiza ibye iri ni ijwi rikomeye ry'impanda cyangwa se impanda ya nyuma ariyo yasezeranijwe mu nzandiko za mutagatifu Paulo aho niho hatubwira ngo impanda izavuga impanda ya nyuma noneho abapfuye bizeye Kristo nibo bazabanza kuzuka naho twebwe turi mu mibiri duhabwa imibiri itapfa abapfuye bazuki bari mu mibiri itabura twebwe abazima duhindurwe ibyo biri mu Bakorinto ba mbere ndetse no mu Batesalonike 4:17 aho niho hatubwira kuri iyi mpanda ya nyuma ni ijwi rya Kristo abwira itorero ryo ku munsi wa nyuma Abakorinto ba mbere 15:46 abazahindurwa bazarimo bumva ijwi rya Kristo impanda ya nyuma ariryo jwi rikomeye ry'impanda ariyo ry'ubutumwa bwiza bw'ubwami atubwira ku munsi wa nyuma ndetse
no mu Batisaronike ba mbere aho naho mutagatifu Paulo aravuga ngo ko umwami ubwe azamanuka avuye mu ijuru afite ijwi rirenga ijwi rya marayika ukomeye ndetse n'impanda y'Imana es la trompeta de Dios impanda y'Imana la voz de n'ijwi ry'Imana ijwi rya Kristo ku munsi wa nyuma afite ubutumwa bwa dispensation bw'igihe kirini cyane iyo niyo mpamvu bizaba ari ijwi rya marayika ukomeye ntabwo azaba ari ijwi rya marayika message w'igisekuru gito muri bya bisekuru birindwi ahubwo ni ubutumwa bwa dispensation bwa message wa dispensation aduha ubutumwa bwa dispensation bw'igihe kinini cyane noneho ubutumwa bwa dispensation buzaba burimo butubwira iki kuri uyu munsi wa nyuma kugira ngo tubashe gutahura ijwi rya Kristo umunsi wa nyuma mu byahishuwe Yohana igice cya mbere umurongo wa mbere igice cya kane umurongo wa mbere Mutagatifu Yohana aravuga ati hanyuma y'ibyo ngiye kubona mbonura mu ijuru urugi rukinguye kandi numva rya jwi nabanje kumva rivugana nanjye rivuga riti rimeze nk'iry'Imana rimbere ati zamukuze hano nkwereka ibikwiriye kuzabaho hanyuma y'ibyo mu gishushanyo mbonera buri gihe Revera Branham yakoreshaga kugira ngo abashe kwigisha ubutumwa bw'ibihe birindwi by'itorero ndetse no mu gihe yaragiye kubwiriza urugero rw'umuntu utunganye igihagararo cy'umuntu ushyitse yakoresheje iki gishushanyo mbonera iyi tablo ndetse hariho n'ibindi bishushanyo byinshi by'amataburo yakoreshaga ibishushanyo muri iki gishushanyo mbonera dufitemo itorero ry'umwami Yesu Kristo mu buryo rimeze nk'umusozi harimo ibihembwe bitandukanye cyangwa se ama esikariye inzego mwibuke rwa za nzozi za Yakobo ubwo yeretse urwego ingazi yari ihagaze ku isi ikazamuka ikoza umutwe ku ijuru noneho mu gasongero kayo mu gasongero Imana niho yari yicaye aho iri ryo ni itorero ry'umwami Yesu Kristo naho mu gasongero aha aho niho Kristo azasohoreza ukuza kwe kwa kabiri aho niho Yesu Kristo afatira intebe ye y'ubwami mu itorero rye intebe y'ubwami ya Kristo mu itorero rye aho niho azaba ari nk'umwami w'abami n'umutware utwara abatware mu kinyagihumbi cya karindwi noneho ijwi rya Kristo ku munsi wa nyuma rivugira mu gisekuru cy'ubere rikomeza imfuruka kuko Kristo yavugiye muri buri gisekuru acishije ijwi rye muri mesaje wa buri gisekuru ijwi rya Kristo ryahoze muri buri gisekuru muri mesaje wa buri gisekuru uko niko yabwiraga intama ze noneho ijwi rya Kristo mu gisekuru cy'ubere rikomeza imfuruka azaba arimo abwira intama ze azaba arimo azibwira iki azaba arimo azibwira ibintu bigomba kubaho hanyuma y'ibi bintu byarangije kubaho mu bihe birindwi by'itorero ry'abanyamahanga noneho reka turebe aha mu buryo busezuye isezerano riri aha aho twasomye hanyuma ngiye kubona mbona mu ijuru urugi rukinguye kandi numva rya jwi nabanje kumva rivugana nanjye rimeze nk'iry'impanda rivuga ngo zamukuze hano twamaze kubona aho tugomba kuzamukira mu gisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka kuko ibihe birindwi byararangiye by'itorero ry'abanyamahanga ndakwereka ibintu bizabaho hanyuma y'ibi byose noneho ibintu bizabaho
bizaba itorero ry'umwami Yesu Kristo ryibereye mu gisekuru cy'ubero ukomeza imvuruka noneho Yesu Kristo azaba ari muri nde umwuka wera mu gisekuru cy'ubero ukomeza imvuruka yigaragaza anavugisha itorero rye aba aribwira ibintu byose bigomba kubaho vuba igisubizo kiri mu byahishuwe 26:26 avuga atya arambwira ati ayo magambo nayo kwizerwa nayo ukuri kandi umwami Imana itegeka imyuka y'abahanuzi yatumye marayika wayo kwereka imbata zayo ibikwiriye kubaho vuba ibintu bigomba kubaho vuba yavuze ngo azabimenyesha abazazamuka aho azaba ari noneho abo bantu bahabwa ubumenyi babuhawe na marayika w'umwami Yesu Kristo watumwe kugira ngo atange ubuhamya bw'ibintu byose bigomba kubaho ibyahishuwe 26:16 naho haratubwira kuri uyu marayika ni Yesu Kristo ubwe wabyivugiye ngo jewe Yesu ntumye marayika wanjye kubaho ubuhamya bw'ibi bintu byose ku matorero yose Marayika w'umwami Yesu Kristo n'umuhanuzi w'igihe kinini wa dispensation woherejwe ku munsi wa nyuma yoherejwe mu gisekuru cy'ubere ukomeza imvuka ntabwo yoherejwe ku bisekuru birindwi ibyo byose kuko muri ibyo bisekuru Kristo yohereje ba mesaje baho bagenewe buri umwe wese muri buri gisekuru uwo bari Pahoro Ireneo Marite Colombo Lutero Wesley na Revera William Branham kubw'ibihe birindwi by'itorero ry'abanyamahanga ariko mu gisekuru cyo komeza imfuruka Yesu Kristo yohereje marayika wa mesaje ariwe umuhanuzi w'igihe kinini dispensation afite n'ubutumwa bwa dispensation iyo niyo mpamvu n'ubutumwa bw'ijwi rigari ry'impano ritanga ubumenyi bw'ibintu byose bigomba kubaho vuba muri iki gihe cy'iherezo ni n'ijwi rya Kristo ribwira itorero rye ariko aricishije muri marayika wa mesaje atubwira ibintu byose bigomba kubaho muri iki gihe cy'iherezo nimurebe uburyo byoroshye cyane uko twamenyera mu ijwi rya Kristo bigomba kuba muri kino gihe cy'iherezo ku munsi wa nyuma aricyo kinyagihumbi cya karindwi none twongereye kuri kalendari imyaka y'ubukererwe bafite twamaze kugira mu kinyagihumbi cya karindwi noneho tutaniriwe twongeramo iyo myaka y'ubukererwe bafite harabura ku bantu bamwe gusa harabura nk'amezi kugira ngo hatangire ikinyagihumbi gikurikiraho mu yandi magambo hatangire ikinyejana cya 2021 ku bandi harabura umwaka umwe n'amezi umunani n'indi minsi nk'ingahe kugira ngo hatangire ikinyagihumbi kindi kigiye kuza mu yandi magambo haze ikinyejana cya 2021 imana ibaze ibihe nk'uko kalendari abanyamahanga bakoresha twamaze kubona ko kuri bamwe gusa harabura amezi nk'umunani n'iminsi nk'ingahe kugira ngo hatangire umunsi wa nyuma aricyo kinyagihumbi cya nyuma abandi bo harabura nk'umwaka umwe n'amezi umunani n'iminsi nk'ingahe uko niko ibihugu bimeze bamwe batekereza ko umwaka ugiye kuza ni uwa mbere w'ikinyagihumbi kigiye kuza ndetse n'ikinyejana kigiye kurikiraho abandi bati ni umwaka wa nyuma w'ikinyagihumbi cy'ikinyejana cya 2020 ati ni uwa nyuma w'ikinyagihumbi cya kabiri uhereye kuri Kristo kugera none ndetse w'ikinyagihumbi cya gatandatu uhereye kuri Adamu ukagera none aha ariko mbega Imana yakoresha kalendari zo mu banyamahanga
kugira ngo ibare igihe cyane cyangwa imana izabiri ikoresha kalendari ya gihanuzi ariyo umwaka ubazwa iminsi 366 imana ikoresheje iyo kalendari kuko yakoresheje kuri bya byumweru 70 by'ubuhanuzi bwa Daniel noneho la ultima parte ku gice cya nyuma cy'icyumweru cya 70 cy'ubuhanuzi bwa Daniel kubwo ubukozi bw'imyirayo ibiri igaragara mu byahishe igice cya 11 niba ikoresheje iyo kalendari umwaka ubarwa iminsi 360 kugira ngo ubare kugera kuri Kristo ugeze none ubu kera hashize igihe turi mu kinyagihumbi cya karindwi mu yandi magambo turi ku munsi wa nyuma nk'uko Imana ibara ubu twaba tugeze nko mu mwaka al año 30 mu mwaka wa 20 cyangwa mwaka wa 30 mu kinyejana cya 2021 ndetse mu kinyagihumbi cya 7 kuva kuri Adamu kugeza none mu kinyagihumbi cya 3 guhera kuri Kristo kugera turi mu gihe gikomeye ndetse gikomeye cyane iki ni igihe rero cyo kuba turimo twumva ijwi ry'umukundwa wacu umwami Yesu Kristo aduha ubumenyi bw'ibintu byose bigomba kubaho vuba aribyo amenyekanisha nk'uko bigaragara mu byashusho 22 ku murongo wa 6 biciye muri marayika we mesaje twabonye aho ijwi rya Kristo rizaba riri muri iki gihe cy'iherezo abwira itorero rye ibintu bigomba kubaho vuba murabona ukuntu byoroshye gutahura ijwi rya Kristo ku munsi wa nyuma ni ukuvuga ngo mu kinyagihumbi cya 7 azaba ari muri marayika mesaje we aduha ubuhamya bw'ibi bintu byose bigomba kubaho vuba nk'uko ubuhanuzi bwinshi bujyanye n'iki gihe cy'iherezo buvuga ndetse n'ubundi buri mu isezerano rya kera n'ubundi buri mu isezerano rishya ndetse n'uburi mu buhanuzi bwinshi bwa Revera William Branham kumenya gutahura ijwi rya Kristo ku munsi wa nyuma mu gihe intore z'Imana zizabona zizisanga ku munsi wa nyuma zikabona igikoresho cya Yesu Kristo marayika wa Yesu Kristo intore ubwo zizaba zirimo zumva ijwi rya Kristo biciye muri marayika we mesaje kandi bazaba batahuye ijwi rya Kristo biciye muri marayika we mesaje kandi intore zizavuga ziti ibi bintu nta wundi muntu n'umwe washoboye kubimenyekanisha gusa Yesu Kristo ni wari ubizi kandi bazaba barimo bamenya ijwi rya Kristo muri marayika we mesaje mu yandi magambo intore zose zaba zirimo zumva ijwi rikomeye ry'impanda ubutumwa bwiza bw'ubwami ari bwo buvuga cyane ku kuza kwa kabiri kwa Kristo nk'intare yo mu muryango wa Yuda nk'umwami w'abami n'umutware utwara abatware mu murimo we wo kwisubiza ibye intore zaba zirimo zumva ibintu byose Yesu Kristo asezeranije kuduhishurira kuduha ubumenyi kuri uyu munsi wa nyuma nuko uko niko intore zaba zirimo zihamagarwa zikusanyizwa hamwe hakoreshejwe ijwi rikomeye ry'impande intore zose z'imana zo ku munsi wa nyuma kandi azatumisha abamarayika b'ijwi rikomeye ry'impanda nuko bazakusanyiza hamwe intore z'Matayo 24:31 ubu ni ubukozi bw'imyerayo ibiri buzaba burimo bwigaragariza muri uyu marayika ndetse mu yandi magambo bazaba bafite ijwi rikomeye ry'impanda ubutumwa bwiza bw'ubwami
ubutumwa bwiza bw'ubwami buhamagara bukusanyiriza hamwe intore zose z'Imana mbere hagati mu banyamahanga noneho hanyuma no hagati mu ishyanga ry'abaheburayo bo ni 144 12 muri buri muryango ariko mbere habanzaga hamagarwa hagakusanyirizwa hamwe intore zo mu itorero ry'umwami Yesu Kristo arizo zizaba zirimo zimenya zitahura ijwi rya Kristo muri Kristo marayika w'isezerano ku munsi wa nyuma biciye muri marayika we mesaje buri gihe Imana ihora ibifite igikoresho ku isi umuhanuzi arimo ihishurira ijambo rye muri ni ukuba umuhanuzi nawe akavuga iryo jambo akaribwira abantu asizwe n'umwuka w'ima wera none muri kino gihe cy'iherezo bizaba birimo binyuzwa biciye muri marayika w'umwami Yesu Kristo uko niko tuzaba turimo twumva ijwi rya Kristo ku munsi wa nyuma aduha ubumenyi bw'ibi bintu byose bigomba kubaho vuba muri iki gihe cy'iherezo iyo niyo mpamvu tubona marayika w'umwami Yesu Kristo atubwira ubutumwa bwe buvuga cyane ku kuza kwa kabiri kwa Kristo byose bizaba bivuga bizenguruka bivuga cyane ku kuza kwa kabiri kwa Kristo nk'intare y'umuryango wa Yuda nk'umwami w'abami n'umutware utwara abatware mu murimo wo kwisubiza ibye byose bizaba birimo bivuga cyane kuri icyo gikorwa gikomeye cyasezeranijwe muri iki gihe cy'iherezo iyo niyo mpamvu ndetse abamarayika boherejwe bafite ijwi rikomeye ry'impanda nabo bavuga ku kuza kwa kabiri kwa Kristo kuko umwana w'umuntu niyo mpamvu aje azanye n'abamarayika be noneho agaherako yitura umuntu wese ibijyanye n'imirimo ye kandi atumishije abamarayika b'ijwi rikomeye ry'impanda kugira ngo bahamagare bakusanyirize hamwe bose intore ze zose kandi ibyo byose abigaragariza biciye mu mugabo uzaba ariho muri kino gihe cy'iherezo hagati mu itorero ry'umwami Yesu Kristo mu gisepo cy'ibuye rikomeza imfuruka ndetse mu rurimi uwo mugabo azaba arimo avuga uko niko ubutumwa buzaza mu bwa Kristo bw'ijwi rikomeye ry'impanda ku bana bose b'abahungu n'abakobwa b'Imana Kristo mu mwuka wera kuko yavugiye muri ba mesaje be batandukanye mu ndimi zitandukanye zo bo bavugaga azongera kandi avuge irindi rimwe kandi ruzaba ari mu rurimi rwa mesaje w'umwami Yesu Kristo ururimi rwa marayika w'umwami Yesu Kristo gumana n'ijambo igitabo cya 17 urugendo rw'umwuka wera nuko hanyuma mu gisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka icyo ni igihembwe cy'umwuzuro wa Kristo ni igihembwe ubwo umubatizo w'umwuka wera mu bugingo bw'abantu Kristo ni we ubikora akoresheje umwuka we icyo ni igihembwe cy'ingenzi cyane kuruta ibindi bihembwe byose byabayeho noneho umwuka wera tuwusanga he tuwusanga mu itorero ry'umwami Yesu Kristo uko wagiye uca mu bisekuru bitandukanye mu rugendo rwawe noneho tunabusanga mu bihugu bitandukanye kuva mu gisekuru ujya mu kindi kuva mu gihembwe ujya mu kindi gihembwe ku migabane itandukanye amakontina atandukanye aho igisekuru gitangiriye ni uko umwuka wera bari muri iyo ntara umwuka wera yigaragaza kandi kuva mu gisekuru ujya mu kindi yakomeje kuba yambaye umubiri w'umuntu muri mesaje wagenewe
vuri igisekuru urugendo rw'umwuka wera uwigaragariza mu mubiri w'umuntu biciye muri ba message bi noneho muri iki gihe cy'iherezo kuko twamaze kubona umwuka wera mu rugendo rwa kuva mu gisekuru cya mukindi ndetse no muri buri ntara no muri buri gisekuru ndetse no muri buri marayika message nibyo byose mu itorero ry'umwami Yesu Kristo murabona urugendo rw'umwuka wera ni mu itorero ry'umwami Yesu Kristo kuva mu gisekuru ujya mu kindi kandi itorero ry'umwami Yesu Kristo ryagize ibihembwe bitandukanye kandi bibera mu bihugu bitandukanye no ku migabane itandukanye kandi yagiye agira ba message be batandukanye mu yandi magambo mu rugendo rw'umwuka wera turubonera mu itorero kuva mu gisekuru cya mukindi muri buri marayika message wagenewe buri igisekuru hagati mu bantu ba buri gisekuru noneho itorero ry'umwami Yesu Kristo muri iki gihe ririhe turi hano turahibereye turaha muri Amerika Latine ndetse no mu birwa bya Karayibe kuko aho niho umwuka wera arimo yigaragariza mu rugendo rwawo muri iki gihe cy'iherezo uzaba urimo wigaragariza kandi unaduha ubumenyi bw'ibintu byose bigomba kubaho vuba kandi ni muri Amerika Latine na Karayibe mu gace k'iburengerazuba niho hari habura gusa kugira ngo naho habere ukwigaragazwa k'umwuka wera umwuka w'Imana niho hari habura ngo habeho igisekuru noneho byahawe Amerika Latine na Karayibe igisekuru cy'ubu rikomeza imfuruka mu yandi magambo ku ntore zose z'iki gihe cy'iherezo guheraho muri Amerika Latine na Karayibe niho bizaguka bigere ku yindi migabane ku yandi makontina ijambo ry'Imana rizahagira ijambo rya Kristo ubutumwa bwiza bwa Kristo aribwo muri iki gihe umwuka wera niwo utanga ubumenyi bw'ibintu byose bigomba kubaho vuba kandi hamwe n'ubwo butumwa intore zose z'Imana z'iki gihe cy'iherezo zirahamagarwa zigakusanyirizwa hamwe nuko rero muri iki gihe cy'iherezo nk'uko gahunda y'Imana imeze umwuka wera mu rugendo rwawo uzaba uri mu ntara y'iburengerazuba muri Amerika Latine na Karayibe kuko igisekuru cya karindwi cyari mu ntara y'amajyaruguru y'abanyamerika aho naho ni iburengerazuba mu rusengero rwo mu mwuka rwa kristo ariryo torero rye urumva namwe neza nk'uko umwanya waherahera cyane wabaga uri iburengerazuba mu ngando mose yubatse no mu rusengero rwubatswe n'umwami salomo no mu rusengero rwo mu mwuka rwa yesu kristo umwanya waherahera cyane uherereye iburengerazuba muri amerika latine na karayibe aho ngaho niho hubakishwa amabuye mazima ibiremwa abantu niko bubaka uwo mwanya w'urusengero rwo mu mwuka aherahera cyane noneho twisanze mu ntara aho ibintu byose byaraherahera cyane bigomba gusohorera bigasohozwa na kristo hagati mu itorero rye kandi uko niko byose bizarimo bisohora mu buryo bwo mu mwuka iyo niyo mpamvu kristo agomba gushyira isanduku y'isezerano hehe
murusengero rwe mu mwanya wa hera hera cyane urusengero rwe ari mu gisekuru cyo bikomeza imfuruka kandi Kristo niwe sando kugisezerano nuko rero agomba el libro gushira de los 7 sellos igitabo cy'ibimenyetso birindwi kibumbuye agomba kugishira mu mwanya wa hera hera cyane urusengero rwe rwo mu mwuka igitabo gihesha uburenganzira cyari kiri he mu ijuru igitabo cy'ibimenyetso birindwi aricyo cyanditsemo amazina y'abana b'imana bose b'imana abana b'abahungu n'abakobwa b'imana abana b'imfura b'imana kuko ari igitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama cyari kiri iburyo bw'imana yicaye ku ntebe y'ubwami hariya mu ijuru ahera ahera cyane nuko rero Kristo agifatira mu ijuru icyo gitabo akakibumburira mu ijuru akakizana ku isi mu byaje igice cya cumi akakimanurira mu itorero rye akagiha umugabo umwe kugira ngo akirye nuko kibe kiri aho ahera ahera cyane ho mu rusengero rwe rw'umwuka igitabo cy'ibimenyetso birindwi kandi aho niho niho hakomoka guhishurirwa kose kuri muri iki gitabo cy'ibimenyetso birindwi aho niho hakomoka uguhishurirwa kw'ikimenyetso cya karindwi ari bwo bwiru bwo kuza kwa kabiri kwa Kristo nuko rero amateka yose y'urugendo rw'umwuka wera n'umurimo wayo kuva mu gihembwe ujya mu kindi muri urwo rugendo rwose ashyirwa he ahera ahera cyane h'urusengero rw'umwuka rwa Kristo nuko rero mu gihe cy'ingoma y'imyaka igihumbi hazamenyekanishwamo ibintu byose byo umwuka wera yakoze mu rugendo rwawo hagati mu itorero ry'umwami Yesu Kristo ndetse no mu bihugu n'imigabane ibihugu ndetse n'abantu aho yasohoreje gahunda y'Imana mu gihe cy'ingoma y'imyaka igihumbi tuzaba dufite amateka y'urugendo rw'umwuka wera kandi mu gihe cy'ingoma y'imyaka igihumbi amateka azaba agaragara neza cyane akomeye azaba ari amateka y'umwuka wera yo mu gisekuru cy'ibintu bikomeza imfuruka kuko uwo murimo ni wo asoresha itorero ry'umwami Yesu Kristo muri icyo gisekuru niho habera ugutunganywa kw'abana bose bahungu n'abakobwa b'imana aho niho azabahindurira bakagira ishusho n'imisusire ya Yesu Kristo umucunguzi wacu mwibuke ko umwuka wera ni Kristo mu mwuka wera yavuze ko azabana natwe abizera bamwizera azabana natwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi Matayo 28:20 nuko rero Kristo yakomeje kuba hagati mu itorero rye mu mwuka wera umwuka wera ni Kristo Kristo mu mwuka wera hagati mu itorero rye umufasha ubwe wahoze muri Kristo umwuka wera umwuka wa Kristo wakomeje kuba muri we uzaza adafite wa mubiri w'inyama ufatika kuko uriya mubiri uwo yari afite wagombaga kujya mu ijuru ukicara ku ntebe y'ubwami yo kwinkingiraho aho niho hari umubiri ufatika wa Yesu Kristo wahawe ubwiza arimo arakora umurimo wo kuvuganira yingingira buri muntu wese wemera Kristo nk'umucunguzi we nuko azakomeza avuganire yingingire abizera Kristo
igihe cyose basabye imbabazi Kristo kubera icyaha cyangwa ifuti cyangwa ikosa nuko Kristo arababarira akabezesha amaraso y'igiciro kuko niyo mpamvu ari hariya avuganira yingingira abizera bamwizera bose ariko umubiri we w'umwuka ni ukuvuga ngo umwuka we uri hagati mu itorero rye umwuka wera arimo akora umurimo uwo yatangiye akiri mu mubiri we ufatika ari nawo azakomeza ari mu mwuka wera iyo niyo mpamvu ubu abantu ntibashobora kubona Kristo ari mu mubiri kuko umubiri we ufatika uri mu ijuru ariko umwuka we uri hagati mu itorero rye Kristo umwuka wera ari hagati mu itorero rye yaravuze ngo abisi bo ntibazongera kumbona ariko bazite naho mwebweho muzambona Yohana 14 kuri 19 noneho twe turabona Kristo mu mwuka wera hagati mu itorero rye kuva muri sekuru ujya mu kindi gisekuru yigaragariza muri mesaje buri gisekuru nuko rero Kristo mu mwuka wera muri marayika mesaje buri gisekuru yabaga ari he hagati mu itorero rye uko niko byabaye muri buri gihembwe mu bihembwe byatambutse kandi nuko niko binameze no mu gihe cyacu mu gisekuru cyacu mu gisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka ariyo mpamvu Kristo yavuze ati njyewe Yesu utumye marayika wanjye kugira ngo abahe ubuhamya bw'ibi bintu byose ku matorero yose neza nk'uko inkingi y'umuriro yaje umwuka wera Kristo ungiendo a cada angel mensajero y vino yaje asiga buri marayika mesaje muri buri marayika mesaje niwe yaje arimo yihishe muri we ni nuko bimeze no muri iki gihe cy'iherezo la columna de fuego inkingi y'umuriro umwuka wera Kristo viene en este tiempo final aje muri iki gihe cy'iherezo yitwikiriye yihishe anihishurira muri marayika we mesaje biciye muri we nibwo azaba arimo aduha ubumenyi bw'ibintu byose bigomba kubaho bikurikirana vuba Kristo yaravuze ati njyewe Yesu ntumye marayika wanjye kubahamiriza mwebwe ibyo ibi bintu byose ku bw'amatorero ibyahishuwe 22 umurongo wa 16 naho mu byahishuwe igice cya 4 umurongo wa 1 haravuga ati Kristo yaravuze avugisha ijwi rikomeye ry'impanda ijwi ry'impanda ati zamukuze hano nzakwereke ibintu bigomba kubaho hanyuma y'ibyo nuko nyuma yaho mu byahishuwe 22 hariho uburyo ki ibintu byose yasezeranije ko azabyerekana yasezeranije ko azabimenyesha uko azabimenye azabyerekana n'uko bizamenyekana ni mu byahishuwe 22:6 arambwira ati amagambo nayo kwizerwa kandi nayo kandi umwami ha enviado su ángel. Mani tegeke imyuka y'abahanuzi yohereje marayika wayo. Ni marayika wayo kugira ngo yereke abagaragu be ibintu bigomba kubaho vuba. Como somos tres de las cosas que deben suceder pronto a la iglesia? Ni gute azerekana ibintu bigomba kubaho vuba bidatinze mu itorero rye biciye muri marayika w'umwami Yesu Kristo. Uyu ni marayika uje afite ikimenyetso cy'Imana nzima mu byahishuwe igice cya 7 ku murongo wa 2 ugakomeza kugira ngo ahamagare kandi akusanyirize hamwe abaheburayo 144 aho ni hanyuma yaramaze guhamagara no gukusanyiriza hamwe intore z'Imana zo mu itorero ry'umwami Yesu Kristo zo ku munsi wa nyuma mu gisekuru cy'ubere komeza imfuruka nuko hanyuma Kristo azadopta marayika wazamuha azamuhindura muho ubasha ngubwase nuko Kristo azigaragariza muri we nuko biciye muri we amwiyerekaniremo mu mbaraga ze zose nuko abaheburayo bazabona uko kwigaragaza kwa Kristo mu mwuka wera muri marayika we mesaje bazavuga bati uyu niwe twe twahoze dutegereje bo bategereje umuhanuzi bo bategereje Eliya ndetse Eliya
azabageraho el ministerio de Elías ubukozi bwa Elia nibwo el ministerio ubukozi buza tangiza buhe ikaze mesia mu Baheburayo huko ubukozi bwa Elia mu bukozi bwayo bwa kane el ministerio bwa ubukozi bwateguje ukuza kwa kabiri kwa Kristo hagati mu banyamahanga noneho ishyanga ry'Abaheburayo ritegereje kuzabona umugabo umuhanuzi kuzabona umuhanuzi afite umwuka w'ubukozi wa Eliya bategereje Eliya noneho impanda ya karindwi ivuzwa n'imyera ibiri ariyo Mose na Eliya kandi baza barimo bashigikira ubukozi bwa Mose na Eliya buzaba buri muri marayika w'umwami Yesu Kristo abazabushigikira ni ubukozi bw'abamarayika bakomeye marayika Mikaeli na Gaburiyeli kuko bo abo bamarayika mu ijuru nibyo myera ibiri iyo niyo mpamvu Marika Gabrieli bigaragara muri Danieli igice cya cumi murongo wa gatanu kugeza kuwa gatandatu Danieli cumi kuri gatanu nuko ntereye amaso mbona umugabo wambaye umwenda w'igitare yari akenyeje izahabu nziza yacukuwe ufasi kandi umubiri we wasaga na yasipi murebye muri dictionnaire mwebwe mukareba yasipi nibara ibara ry'ibuye rivangavanzemo n'icyatsi n'umuhondo ni icyatsi kivanze n'umuhondo nuko akenyeje umushumi w'izahabu ya ufazi umubiri we wose umeze kuko marayika Gaburiyeli ni ya myera ibiri mu ijuru imyera ibiri igiti cy'umwera yo kirasa gite ni icyatsi aho ngaho urabibonaho kubera iki aha turabona marayika ukomeye Gaburiyeli afite ibara noneho nuvuga ngo afite ibara genda kuba nk'ibihogo murumva noneho nk'ibihogo reka turebe mwibuke ibyo twavuze kuri marayika ukomeye Gaburiyeli na abamarayika bakomeye Gaburiyeli na Mikaeli ibi byose bifitanye isano n'ubukozi ubwiru bwa marayika Mikaeli na Gaburiyeli noneho ndetse no mu bantu nabo bagira amabara amabara abantu nabo bagira amabara haba bamwe bibera abandi ni nk'umuhondo abandi bagira uruhu rutukura nabo barahama abandi ni ibihogo byijimye cyane bisa n'ingano abandi nabo bakagira uruhu rwirabura noneho uko niko no ingabo zo mu ijuru nazo niko zimeze twamaze kubona marayika Gaburiyeli twamubonye aho ngaho twabonye ibara rye rivanze icyatsi n'umuhondo ari byo Daniyeli yavuze yavuze ko uko yasaga yari afite ibara risa n'icyatsi kivanzemo noneho
Hemos visto twarimo twumva algo aquí aha ikintu gikomeye cyane. Hemos visto también ndetse twanabonye ko el ángel que le aparecía reverendo marayika wirekaga Reverend Branham al cual ari nawe le acompañaba la columna de fuego waherekezwaga n'inkingi y'umuriro de la cual salía ese ángel. Uyu marayika nawe era color ibyamuvaga nawe yazaga afite ibara rivanze umuhondo n'icyatsi icyatsi kivaze n'umuhondo pertenece n'umuhondo. Uyu marayika abarirwa mu ngabo de Gabriel za Gabriel y algunos ndetse kugeza n'ubwo bamwe batekereje ngo que era ko uyu marayika yari marayika ukomeye Gabriel wiyerekaga Reverend William Branham ariko no lo tenemos confirmado kugeza ubu ntabwo turabihamye ariko igihe kimwe yego llega a ser confirmado tuzagira ubwo plenamente ihamywa neza ujye bw'umuzure dando a conocer kandi mwe muzabimenye muzabimenya muzabimenyeshwa Reverend William Branham nadie sabe nta muntu n'umwe wigeze amenya ko we yego niba yaramuzi cyangwa imba tarazi uyu marayika ndetse niba yaranazi n'izina ry'uyu marayika. Abenshi baramubazaga ese uyu marayika ni nde, ese uyu marayika yitwa nde, ariko we namba ntiyigeze ababwira izina ry'uwo marayika n'uwo marayika uwo yari we. Pero si en algún mensaje llega a aparecer ariko nibigaragara mu butumwa bumwe el nombre izina o una referencia cyangwa se aho yabivuze neza a quien es ese ángel uyu marayika we ari we igihe kimwe nzabibabwira quien es uwo ari we uyu marayika. También el reverendo William Branham ariko kandi na Reverend William Branham atubwira kuri marayika w'umwami Yesu Kristo aravuga ati uyu marayika niwe wahishuriye Yohana muha ugwishuka kuri mu gitabo cy'ibyahishuwe Yohana ati ni umwuka w'umuhanuzi gitabo cy'imirongo 41 ku murongo wa 333 ndetse kandi nta n'ubwo Reverend William Branham ntiyigeze anavuga n'izina ry'uyu marayika uyu wiyeretse Yohana intumwa za Yesu amuha no guhishurirwa kose kw'igitabo cy'ibyahishuwe Yohana. Uyu ni marayika watumwe na Yesu Kristo afite guhishura Yesu Kristo. Uyu marayika niwe Yesu Kristo yihishuriramo, niwe yigaragarizamo, kandi ni nawe yahishurishije Yohana igitabo cy'ibyahishuwe Yohana. Iyo niyo mpamvu igihe kimwe uyu marayika avuga nk'uwivuga wenyine, ikindi gihe akavuga nk'uvuga uwundi muntu wa kabiri na Kristo. Nawe rimwe yaravugaga akavugira muri marayika we nk'uwivuga we ubwe, ikindi gihe akavuga nk'uvuga undi muntu wa kabiri. Ubwiru bukomeye buri mu gitabo cy'ibyahishuwe Yohana ni ubwiru bwa Kristo na marayika we, kuko ubwiru bwa Kristo muri buri gisekuru bwabaye ari ubwiru bwa Kristo muri marayika mesaje wa buri gisekuru. Noneho marayika w'umwami Yesu Kristo ibihe byose yahoranye kandi yahoze mu itorero ry'umwami Yesu Kristo, ni nawe wahaye Yohana intumwa ya Yesu uguhishurirwa kw'igitabo cy'ibyahishuwe Yohana. Uyu ni marayika ufite ubukozi, ni umwuka ukora, ufite ubukozi bwo gutanga ijambo ry'Imana yarihaye Yohana intumwa ya Yesu. Zirangero zose ziri mu gitabo cy'ibyahishuwe Yohana zifite uko zisobanuwe, kandi ubusobanuro bwa zirangero zose buhwanye neza kuko bimeze mu isezerano rya kera. Ingero zakoreshejwe mu gitabo cy'ibyahishuwe Yohana ni kimwe n'ingero zakoreshejwe no mu isezerano rya kera.
los encontramos turabibona muri yangando yubatswe na Mose ndetse no muri rwa rusengero rukuru rwubatswe n'umwami Salomo ndetse turanabibona ndetse no muri ya minsi mikuru Imana yategetse ishyanga ry'abaheburayo iyo niyo mpamvu rero ku rugero tubona ko hari mu ijuru hari urusengero kandi tukanabonamo ibintu byinshi byari biri no muri rwa rusengero rwubatswe n'umwami Salomo n'ingando yubatswe na Mose ndetse kandi tunarabibona no mu gitabo cy'ibyahishuwe Yohana mu ijuru turabona mu ijuru tuhabona igitereko cy'amatabaza arindwi y'umuriro kandi turanabibona ibyo byose bivugwa byerekana itorero ry'umwami Yesu Kristo hamwe n'ibisekuru byayo birindwi hamwe n'abamarayika bayo ba misaje barindwi bacanyweho n'umuriro w'umwuka wera ibyo byose nimumve namwe byose byari biri mu rusengero rwubatswe na Salomo n'ingando yubatswe na Mose byose tubona mu gitabo cy'ibyahishuwe Yohana mu ijuru ndetse tukabona birimo bisohorera hagati mu itorero ry'umwami Yesu Kristo uko niko rero kugira ngo aduhishurire mu mwuzuro igitabo cy'ibyahishuwe Yohana n'ibintu bitigeze bishurwa mu bihembwe mu bisekuru birindwi by'itorero ndetse n'ibindi bintu byinshi Revera William Branham atabashije guhishura kuko niwe wari uzi byinshi ndetse yatanze n'amateka y'umwuka wera mu bihe birindwi by'itorero ndetse n'ibyabaye mu bihe birindwi by'itorero ariko ibintu byagenewe igihe cyacu we ntabwo yashoboye kubihishura ariko gusa yashobora kubihanura agahanura ibizaza hanyuma y'igisekuru cy'itorero rya Laodikiya ibizaza mu itorero rya Yesu Kristo mu gisekuru gishya kandi kanavuga uko umwuka wera azaba arimo yigaragariza hagati mu itorero ry'umwami Yesu Kristo noneho mu gitabo cy'ibimenyetso birindwi Revera William Branham avuga ku bijyanye n'umwuka wera avuga hari ibintu by'ingenzi yavuze ibyo twe tudashobora kwirengagiza ngo biduceho kuko ibyo bintu nitureka bikaducaho tuzatakaza umugisha wo kwibonera umwuka wera mu rugendo rwawo hagati mu itorero ry'umwami Yesu Kristo muri iki gihe cy'iherezo ndetse twanatakaza n'ihirwe amahirwe yo kwibonera intara iyo ari yo kuri mu bumbe w'isi aho umwuka wera azaba yibereye muri iki gihe cy'iherezo ndetse no mu kahe gace k'isi ahazaba harimo asohorera igihembwe cya nyuma cy'itorero ry'umwami Yesu Kristo desde la cual el Espíritu Santo cubrirá ariho no solamente ese territorio sino también umwuka wera azuzura atari aho hantu honyine azanakwira n'isi yose umubumbe w'isi yose noneho veamos lo que fue dicho reka turebe ibyo Revera William Branham yavuze mu gitabo cy'ibimenyetso bindi ku rupapuro rw'ijana 34 aha tubwira ku rupapuro rw'ijana 42 noneho turabona ko uyu mwuka wera azagira ubwo yambara umubiri dore isezerano ngiri ko umwuka wera uyu wakomeje kuba hagati mu itorero ry'umwami Yesu Kristo ari ndetse wanabanye akaba no muri Revera William Branham agakora buriya kozi bukomeye cyane ari nawo wari uri muri inkingi y'umuriro kuko inkingi y'umuriro ari Kristo mwuka mu nkingi y'umuriro noneho uyu mwuka wera uyu mwuka wera dufite ntagira ubwo yambara umubiri uyu uri hagati yacu mu buryo bw'umwuka wera igihe ubwo azagera yambara umubiri mu muntu wa Yesu Kristo noneho twe tuzamwambika ikamba tuvuge ngo umwami w'abami n'umutware utwara abatware noneho dufite isezerano
de la encarnación de ko umwuka wera azinjira mu muntu mu rugendo rw'umwuka wera noneho kuko umwuka wera yakomeje kwigaragariza mu mibiri w'umuntu muri buri marayika mesaje ku munsi wa nyuma azaba arimo yigaragariza mu muntu mu itorero ry'umwami Yesu Kristo Para lo cual tiene que iyo niyo mpamvu rero Kristo agomba kuba afite marayika umwe mesaje kandi agomba kuba ari mesaje w'igihe kinini wa dispensation kandi agomba kuba ari mabwiriza ubutumwa bwiza bw'ubwami ariyo imvura y'itumba y'inyigisho zo kuza kwa kabiri kwa Kristo kandi agomba kuba arimo anabwiriza n'ubutumwa bwiza bw'ubuntu ariyo mvura y'umuhindo imvura y'inyigisho zo kuza kwa mbere kwa Kristo agomba kuba azi ubwiru bwo kuza kwa mbere kwa Kristo ndetse akaba azi n'ubwiru bwo kuza kwa kabiri kwa Kristo agomba kuba azi ngo ubwiru bwombi akaba arimo abwiriza ubutumwa bwiza bw'ubuntu mu gihe azaba arimo abwiriza Kristo nk'intama y'Imana umwana w'intama w'Imana yerekana ubwiru bwo gupfa kwa Yesu Kristo ku musaraba i Kaluvari kugira ngo bityo umwuka wera ahamagarira na kusenyereza hamwe intore za nyuma zo mu itorero ry'umwami Yesu Kristo ndetse ana dushireho ikimenyetso cy'umwuka wera akore muri bo atyo ukuvuka gusa ukuvukira mu itorero ry'umwami Yesu Kristo kandi agomba kuba arimo abwiriza ubutumwa bwiza bw'ubwami agomba kuba arimo abwiriza ubutumwa bwiza bwo kuza kwa kabiri kwa Kristo kabone n'ubwo atazabihishura neza neza ariko azaba arimo abwiriza ibikubiye mu bwiru bwo kuza kwa kabiri kwa Kristo kuki kugira ngo bityo la fe la revelación abantu bahabwe kwizera guhishurwa guhesha guhindurwa bizera Kristo bose bari mu mibiri ibanga wa Kristo n'ubwo ngo itorero ry'umwami Yesu Kristo kandi uko niko bazakomeza kugenda bategurirwa uko guhindurwa uko Kristo yasezeranije yagusezeranije twebwe twese muri iki gihe cy'iherezo kandi entre hasta el último escogido mugihe intore ya nyuma y'Imana izije Kristo akava ku ntebe y'ubwami yasagafata igitabo gihesha uburenganzira akakibumburira mu ijuru nuko azaza a la tierra akizane ku isi kugira ngo kiribwe na marayika we mesaje nuko sea adoptado nuko abashe kuba adopte guhindurwa no guhabwa ububasha ndetse bityo n'intore zose z'Imana nazo zibe adopte zihindurwe zihabwe n'ububasha aho rero nibwo hazahera ko ubwiru bw'ikimenyetso cya karindwi buzahishurwa mu mwizuro mu itorero rye mu gihe ibyo bitaraba tuzagenda duhabwa duke duke ubwo bumenyi bwose kuko uko niko gutegurwa dutegurirwa guhindurwa kwacu ariko ikizatangwa bwa nyuma hazaba ari uguhishurwa mu mwuzuro ubwiru bwo kuza kwa kabiri kwa Kristo muri iryo banga muri ubwo bwiru byose mu mwuzuro ni mwo biri ku bw'itorero rya Yesu Kristo muri ubwo bwiru bw'ikimenyetso cya karindwi igihe ubwo bwiru buzahishurwa neza neza bwose hazaba harimo ibyo byose twe dukeneye kugira ngo tubashe guhindurwa noneho turabona umwuka wera mu rugendo rwawo
hehe hagati mwitorero rye produciendo hijos eje de Dios uri mugaragaza uzana abana b'abahungu n'abakobwa b'Imana nkuko yabigenje mu gihe mu bisekuru byatambutse anatwigisha twebwe ibintu byose bigomba kubaho uko bikurikirana muri iki gihe cy'iherezo kuko umwuka wera yaje kugira ngo ayobore kukuri kose no gukiranuka kose no kugira ngo yigishe niwe uyobora itorero ndetse na buri mwizera Kristo wese ni nawo ukorera muri buri mwizera ukubarwaho gukiranuka ukwezwa ndetse n'umubatizo w'umwuka wera umwuka wera niyo kashe ikimenyetso cy'Imana nzima ndimugateza agahinda umwuka wera w'Imana uwo mwashirishwe ikimenyetso kugeza ku munsi wo gucungurwa Efeso 4:30 kugeza ku munsi ubwo tuzahindurwa abapfuye bizeye Kristo bakazuka bari numviriye hawe ubwiza uwo ni umunsi w'ubucunguzi bw'umubiri ugucungurwa k'umubiri ko mu mwuka ko twaraguhawe igihe twemeye Kristo nk'umucunguzi wacu tukezwa ibyaha nawe n'amaraso ye tukabatizwa mu mazi mu izina rye tugahabwa umwuka wera uko niko twaronse ugucungurwa ko mu mwuka tukabona kuvuka gushya nuko tugahabwa umubiri umeze nk'uw'abamarayika noneho ni Kristo ni ukora yaba ari ugucungurwa ko mu mwuka kimwe no gucungurwa k'umubiri ariko tugiye guhabwa noneho turi mu gihe cy'ubwiza cyane kuruta ibindi bihe byose byabayeho kubera ko ni igihe ubwo urugendo rw'umwuka wera rurimo rwigaragariza muri Amerika Latine na Caraïbe uhereye aho gahunda y'Imana iraguka ikajya mu bindi bihugu byose mu mashyanga menshi abantu benshi indimi nyinshi ndetse tunabariremo n'ishyanga ry'Abaheburayo noneho dushobora kubona aho igikorwa cy'umwuka wera kizaba kiri umunsi wa nyuma mu rugendo rw'umwuka wera noneho twe turi abanyamahirwe cyane kuba Imana yaradushize mu gace mu ntara y'Abanyamerika Latine na Karayibe mu ntara y'Iburengerazuba del cual Cristo dijo aho niho Kristo yavuze ati ko umwana w'umuntu kuza kwe kuzaba kumeze nk'umurabyo urabizi burasirazuba ukabonekera ukigaragariza kwishuri ry'Iburengerazuba Matayo 24:27 twarimo tureba urugendo rw'umwuka wera uhereye Iburasirazuba no kuvuga ngo guhera mu gihugu cya Israeli ukageza Iburengerazuba mu rugendo rwawo guhera mu gihugu cya Israeli nuko hanyuma bigakomeza muri Aziya hagati bikava muri Aziya hagati bijya Iburayi Iburayi hasohora ibihembwe 7 cyangwa 5 bikomereza muri Amerika Amajyaruguru hasohora igisekuru cya 7 nuko kuva muri Amerika Amajyaruguru bijya muri Amerika Latine na Karayibe twarimo dukurikira urugendo rw'umwuka wera aha kuri iyi si biciye mu bisekuru bitandukanye mu itorero ry'umwami Yesu Kristo urugendo rwawe rwose rwagiye rucya mu bihugu bitandukanye buri gihe byabahoze ari mu itorero ry'umwami Yesu Kristo ahindura ibitwikirizo by'umubiri ahindura ba mesaje mu yandi magambo anahindura ibihugu ahindura n'abantu akorana nabo ndetse agahindura n'ururimi akoresha indimi akoresha noneho
en la trayectoria del Espíritu Santo, murugendo rw'umwuka wera, ¿quiénes son? Ni bande, los que estarán escuchando, bazaba barimo bumva ijwi rya umwuka wera kandi bakaronga imigisha y'umwuka wera ku munsi wa nyuma, twebwe twese. Ni uyu munsi numva ijwi rya ndi winangiza umutima wawe, abaheburayo 3:7. Nkuko binangije imitima yabo bakanga kumva ijwi ry'Imana biciye mu mwuka w'Imana ibinyujije mu bahanuzi abo yabaga yohereje. Noneho turi mu gihe cy'iherezo, turimo turumva ijwi ry'umwuka wera mu gihembwe cya nyuma cy'urugendo rw'umwuka wera. Igihembwe ubwo itorero ry'umwami Yesu Kristo rizasozwa, nibwo Kristo azazura bapfuye bamwizeye, nuko twe aduhindure twebwe abariho bazima. Twarimo tureba ukuntu byoroheje cyane kubona gusobanukirwa urugendo rw'umwuka wera. Noneho ntabwo turimo tureba gusa umwuka wera mu rugendo rwawo urwo yamaze kugira, ahubwo twabonye naho umwuka wera ageze mu rugendo rwawo, yageze kuri twe kugira ngo atuvugishe mu rurimi rwacu, kuko Ikiyesipanyoli nirwo rurimi rw'abantu benshi abanyamerika latine n'abari muri Karayibe. Muri ubwo rurimi habaho ugusemura mu zindi ndimi zo muri Amerika latine na Karayibe ndetse no mu zindi ndimi z'ibindi bihugu ibindi byose nabyo. Uko niko muri iki gihe cy'iherezo turimo turabona umwuka wera mu rugendo rwawo a los latinoamericanos, ageze mu banyamerika latine na Karayibe avugana natwe mu jumwe n'ubugingo bwacu. Ubu ni ubutumwa bw'ubugingo kuri buri muntu wese uri kuri uyu mubumbe w'isi. None ugeze muri Amerika Latine na Karayibe, nuko bikaguka bihereye aho bikajya ku bindi bihugu byose no ku bandi bantu benshi. Noneho kuko yaravuze ati niwumva ijwi rye ntiwinangize umutima wawe, kandi yaranavuze ati yewe usinziriye we kanguka uzukuve mu bapfuye. Kristo akumurikira Abefeso 5:14, Kristo akumurikire umwuka wera inkingi y'umuriro, akumurikishe ijambo rye ubutumwa bwe bwagenewe iki gihe cy'iherezo. None se bari he abaza barimo bumva ijwi rye kandi bakaba barimo bakingura imitima yabo kugira ngo ijambo rya Kristo ryinjire mu bugingo bwabo kandi rigumemo? Aho turi hano muri uyu mwanya turimo twumva ijwi rye, twemera ijambo rye turyakira aha imbere mu ndiba y'ubugingo bwacu, kandi turimo dutegurirwa guhindurwa muri iki gihe cy'iherezo. Icyampa imigisha myinshi ya Kristo marayika w'isezerano umucunguzi wacu umwuka wera yose ibe kuri mwe mwese no kuri jye nanjye, kandi vuba bidatinze umubiri w'ibanga wa Kristo ugere ku mubare wuzuye, vuba bidatinze Kristo nazura bapfuye bamwizeye bose, natwe aduhindure twebwe abariho, atujyane hamwe nawe mu birori by'ubukwe bw'Umwana w'Intama mu izina ry'iteka ry'Umwami Yesu Kristo. Amen kandi amen.